tugutegurira zitazajya zigucika. Nawe utinda rero reka duhite dutangirana n'imyanya itandukanye yamaze kujya hanze. Niba ufite gahunda nakubwira ni gerageza uhite wapurayinga bigishyushye kubera ko ntawamenya, ushobora gutegereza ngo urabikora mu kanya wenda ejo mu gitondo bugaca wagize izindi mpamvu ugashituka deadline yakugereyeho. Kugira ngo deadline itagufata rero ndakubwira ni gerageza byuzuye wenda ushireho dossier yawe wihuse cyane. Reka rero mpere ku myanya itandukanye iri hariya mu mwarimu sako. Mu mwarimu sako harimo imyanya inyuranye ariyo tugiye kugarukaho. Iyo myanya yose ikaba ifite deadline kugera ku itariki 5 z'ukwezi kwa 12. Ni imyanya itandukanye rero iri mu mwarimu sako niyo tugiye guheraho, hanyuma turaza kugaruka no ku yindi myanya iri muri Equipe Rwanda Limited, naho harimo imyanya inyuranye. Hakaba n'indi myanya iri muri Zeniasis, nayo ni imyanya itandukanye, kandi hakaza n'indi myanya none turagarukaho iri hariya muri Jari Finance. Ni imyanya inyuranye rero tugiye kugarukaho muri iki kiganiro. Niba utarakanda subscribe, fata amasegonda make cyane nk'amasegonda 2 umwande subscribe ku YouTube channel yacu, ni kugira ngo n'izindi update zacu tugenda tugutegura umunsi ku wundi utazajya ucikwa. Nta gutinda rero reka tugere hano mu mwarimu sako. Mu mwarimu sako harimo umwanya hariyo imyanya 3 hano mu mwarimu sako. Hariyo umwanya wa Legal Affairs Manager hariya mu mwarimu sako. Hariyo umwanya kandi wa Legal Documentation and Compliance Officer, hakabayo n'umwanya wa Director of Legal Compliance. Iyi myanya yose cyo nakubwira nuko ifite deadline ku itariki 5 z'ukwezi kwa 12. Niba utarumva wagerageza amahirwe nyabona, iyi job update ushobora kuyisanga kuri amarebe.com, ukagerageza amahirwe ukapurayinga, byakunda tugafatanya gushimira Imana. Hari indi myanya kandi n'ubundi tugiye kugarukaho nkuko nari maze kubikubwira mu kanya. Namaze kubwira yuko muri Equipe Rwanda naho harimo imyanya inyuranye muri domaine zitandukanye. Muri Equipe Rwanda hari imyanya igera kuri 16. Iyi myanya yose uko ari 16 ifite deadline ku itariki 25 z'uku kwezi kwa 11. Niba utaragerageza amahirwe, gerageza utusheho dossier yawe wihuse cyane. Hari umwanya wa Managing Director hano mu karere ka Nyamasheke. Hari umwanya CPA hari n'ubundi mu turere dutandukanye. Hariyo umwanya Head of Finance, hakaba umwanya wa Managing Director n'ubundi mu karere ka Rusizi. Hakaba umwanya wa Head of Finance mu karere ka Rusizi, Head of Operations mu karere ka Rusizi, hakaba umwanya Head of Credit mu karere ka Rutsiro, hakaba Head of Operations mu karere ka Rusizi, hakaba Head of Finance mu karere ka Rutsiro, n'indi myanya inyuranye n'ubundi hariya mu karere ka Rusizi na Rutsiro. Iyo myanya yose uko tuyiteranyije igera ku myanya 16 yose, aho ushobora kugerageza amahirwe. Niba wumva wagerageza amahirwe nyabona, hari kandi n'indi myanya inyuranye. Hari nka Finance, Head of Finance and Administration mu karere ka Nyabihu n'ubundi muri Roma Rwanda. Niba rero wumva wagerageza amahirwe nyabona, gerageza ushireho dossier yawe wihuse cyane, nta gutinda, nta mpamvu yo gutegereza iby'ejo. Kandi niba ari mugenzi wawe ubona ukeneye aya makuru, gerageza umusangiza amakuru bigishyushye, hanyuma ubundi dufatanye gushimira Imana. Twongeye kubasuhuza abakunzi bacu, by'umwihariko bamaze gukanda subscribe, waba udukurikiye uherereye hose hirya no hino ku isi, waba uri mu Rwanda cyangwa se uri mu mahanga. Niba waramaze gukanda subscribe kuri channel yacu, twishimira kubana nawe. Nkuko bisanzwe rero turagarutse muri wa mwanya wacu, turongeye turiteze kunya tukubwire imyanya itandukanye y'akazi. Nyabona ngo ndakubwira ni iri tangazo ushobora kubona wenda wowe utabikeneye, ariko hari mugenzi wawe utaramenya amakuru. Niba utazi kumenya amakuru rero, ushobora kumusangiza aya makuru akagerageza amahirwe akapurayinga, byakunda tugashimira Imana. Ushobora kandi kubona imyanya twashize hanze uyu munsi itari muri domaine ya cyangwa itari muri field yawe, wakanda subscribe ku YouTube channel yacu niba ari ubwa mbere, kugira ngo n'izindi job opening cyangwa izindi job update tugenda tuzana umunsi kundi tugenda tugutegurira zitazajya zigucika. Nawe utinda rero reka duhite dutangirana n'imyanya itandukanye yamaze kujya hanze. Niba ufite gahunda nakubwira ni gerageza uhite wapurayinga bigishyushye kubera ko ntawamenya, ushobora gutegereza ngo urabikora mu kanya wenda ejo mu gitondo bugaca wagize izindi mpamvu ugashituka deadline yakugereyeho. Kugira ngo deadline itagufata rero ndakubwira ni gerageza byuzuye wenda ushireho dossier yawe wihuse cyane. Reka rero mpere ku myanya itandukanye iri hariya
mu mwarimu sako. Mu mwarimu sako harimo imyanya inyuranye ariyo tugiye kugarukaho. Iyo myanya yose ikaba ifite deadline kugera ku itariki 5 z'ukwezi kwa 12. Ni imyanya itandukanye rero iri mu mwarimu sako niyo tugiye guheraho, hanyuma turaza kugaruka no ku yindi myanya iri muri Equipe Rwanda Limited, naho harimo imyanya inyuranye. Hakaba n'indi myanya iri muri Zeniasis, nayo ni imyanya itandukanye, kandi hakaza n'indi myanya nanone turagarukaho iri hariya muri Jari Finance. Ni imyanya inyuranye rero tugiye kugarukaho muri iki kiganiro. Niba utarakanda subscribe, fata amasegonda make cyane nk'amasegonda 2 umwande subscribe ku YouTube channel yacu, ni kugira ngo n'izindi update zacu tugenda tugutegura umunsi ku wundi utazajya ucikwa. Nta gutinda rero, reka tugere hano mu mwarimu sako. Mu mwarimu sako harimo umwanya, hariyo imyanya 3 hano mu mwarimu sako. Hariyo umwanya wa Legal Affairs Manager hariya mu mwarimu sako. Hariyo umwanya kandi wa Legal Documentation and Compliance Officer. Hakabayo n'umwanya wa Director of Legal Compliance. Iyi myanya yose cyo nakubwira nuko ifite deadline ku itariki 5 z'ukwezi kwa 12. Niba utarumva wagerageza amahirwe, nyabona iyi job update ushobora kuyisanga kuri amarebe.com, ukagerageza amahirwe ukaprayinga, byakunda tugafatanya gushimira Imana. Hari indi myanya kandi n'ubundi tugiye kugarukaho, nkuko nari maze kubikubwira mu kanya. Namaze kubwira yuko muri Equipe Rwanda naho harimo imyanya inyuranye muri domaine zitandukanye. Muri Equipe Rwanda hari imyanya igera kuri 16. Iyi myanya yose uko ari 16 ifite deadline no ku itariki 25 z'uku kwezi kwa 11. Niba utaragerageza amahirwe, gerageza utusheho dossier yawe wihuse cyane. Hari umwanya wa Managing Director hano mu karere ka Nyamasheke. Hari umwanya CPA hari n'ubundi mu turere dutandukanye. Hariyo umwanya Head of Finance, hakaba umwanya wa Managing Director n'ubundi mu karere ka Rusizi. Hakaba umwanya wa Head of Finance mu karere ka Rusizi, Head of Operations mu karere ka Rusizi. Hakaba umwanya Head of Credit mu karere ka Rutsiro. Hakaba Head of Operations mu karere ka Rusizi. Hakaba Head of Finance mu karere ka Rutsiro. N'indi myanya inyuranye n'ubundi hariya mu karere ka Rusizi na Rutsiro. Iyo myanya yose uko tuyiteranyije igera ku myanya 16 yose, aho ushobora kugerageza amahirwe. Niba wumva wagerageza amahirwe, nyabona hari kandi n'indi myanya inyuranye. Hari nka Finance, Head of Finance and Administration mu karere ka Nyabihu n'ubundi muri Roma Rwanda. Niba rero wumva wagerageza amahirwe, nyabona gerageza ushireho dossier yawe wihuse cyane, nta gutinda, nta mpamvu yo gutegereza iby'ejo. Kandi niba ari mugenzi wawe ubona ukeneye aya makuru, gerageza umusangiza amakuru bigishyushye, hanyuma ubundi dufatanye gushimira Imana. Twongeye kubasuhuza abakunzi bacu, by'umwihariko bamaze gukanda subscribe, waba udukurikiye uherereye hose hirya no hino ku isi, waba uri mu Rwanda cyangwa se uri mu mahanga. Niba waramaze gukanda subscribe kuri channel yacu, twishimira kubana nawe. Nkuko bisanzwe rero, turagarutse muri wa mwanya wacu, turongeye turiteze kujya tukubwire imyanya itandukanye y'akazi. Nyabona ngo ndakubwira ni iri tangazo ushobora kubona wenda wowe utabikeneye, ariko hari mugenzi wawe utaramenya amakuru. Iyo mutanze kumenya amakuru rero, ushobora kumusangiza aya makuru akagerageza amahirwe akaprayinga, byakunda tugashimira Imana. Ushobora kandi kubona imyanya twashize hanze uyu munsi itari muri domaine ya cyangwa itari muri field yawe. Wakanda subscribe ku YouTube channel yacu niba ari ubwa mbere, kugira ngo n'izindi job opening cyangwa izindi job update tugenda tuzana umunsi kundi tugenda tugutegurira zitazajya zigucika. Nawe utinda rero, reka duhite dutangirana n'imyanya itandukanye yamaze kujya hanze. Niba ufite gahunda nakubwira ni gerageza uhite waprayinga bigishyushye, kubera ko ntawamenya. Ushobora gutegereza ngo urabikora mu kanya, wenda ejo mu gitondo bugaca wagize izindi mpamvu ugashiduka deadline yakugereyeho. Kugira ngo deadline itagufata rero, ndakubwira ni gerageza byuzuye, wenda ushireho dossier yawe wihuse cyane. Reka rero mpere ku myanya itandukanye iri hariya mu mwarimu sako. Mu mwarimu sako harimo imyanya inyuranye ariyo tugiye kugarukaho. Iyo myanya yose ikaba ifite deadline kugera ku itariki 5 z'ukwezi kwa 12. Ni imyanya itandukanye rero iri mu mwarimu sako niyo tugiye guheraho, hanyuma turaza kugaruka no ku yindi myanya iri muri Equipe Rwanda Limited, naho harimo imyanya inyuranye. Hakaba n'indi myanya iri muri Zeniasis,
nayo ni imyanya itandukanye, kandi hakaza n'indi myanya nanone turagarukaho iri hariya muri Jari Finance. Ni imyanya inyuranye rero tugiye kugarukaho muri iki kiganiro. Niba utarakanda subscribe, fata amasegonda make cyane nk'amasegonda 2 umwande subscribe ku YouTube channel yacu, ni kugira ngo n'izindi update zacu tugenda tugutegura umunsi ku wundi utazajya ucikwa. Nta gutinda rero, reka tugere hano mu Mwarimu Sacco. Mu Mwarimu Sacco harimo umwanya, hariyo imyanya 3 hano mu Mwarimu Sacco. Hariyo umwanya wa Legal Affairs Manager hariya mu Mwarimu Sacco. Hariyo umwanya kandi wa Legal Documentation and Compliance Officer, hakabayo n'umwanya wa Director of Legal Compliance. Iyi myanya yose icyo nakubwira ni uko ifite deadline yo ku itariki 5 z'ukwezi kwa 12. Niba utarumva wagerageza amahirwe, nyabona iyi job update ushobora kuyisanga kuri amarebi.com, ukagerageza amahirwe ukapurayinga, byakunda tugafatanya gushimira Imana. Hari indi myanya kandi n'ubundi tugiye kugarukaho, nkuko nari maze kubikubwira mu kanya. Namaze kukubwira yuko muri Equipe Rwanda naho harimo imyanya inyuranye muri domaine zitandukanye. Muri Equipe Rwanda hari imyanya igera kuri 16. Iyi myanya yose uko 16 ifite deadline no ku itariki 25 z'uku kwezi kwa 11. Niba utaragerageza amahirwe, gerageza utusheho dossier yawe wihuse cyane. Hari umwanya wa Managing Director hano mu karere ka Nyamasheke, hari umwanya CPA hari n'ubundi mu turere dutandukanye. Hariyo umwanya Head of Finance, hakaba umwanya wa Managing Director n'ubundi mu karere ka Rusizi, hakaba umwanya wa Head of Finance mu karere ka Rusizi, Head of Operations mu karere ka Rusizi, hakaba umwanya wa Head of Credit mu karere ka Rutsiro, hakaba Head of Operations mu karere ka Rusizi, hakaba Head of Finance mu karere ka Rutsiro, n'indi myanya inyuranye n'ubundi hariya mu karere ka Rusizi na Rutsiro. Iyo myanya yose uko tuyiteranyije igera ku myanya 16 yose, aho ushobora kugerageza amahirwe. Niba wumva wagerageza amahirwe, nyabona hari kandi n'indi myanya inyuranye. Hari nka Finance, Head of Finance and Administration era mu karere ka Nyabihu n'ubundi muri Roma Rwanda. Niba rero wumva wagerageza amahirwe, nyabona gerageza ushireho dossier yawe wihuse cyane, nta gutinda, nta mpamvu yo gutegereza ibyesho. Kandi niba ari mugenzi wawe ubona ukeneye aya makuru, gerageza umusangiza amakuru bigishyushye, hanyuma ubundi dufatanye gushimira Imana. Twongeye kubasuhuza abakunzi bacu, by'umwihariko bamaze gukanda subscribe, waba udukurikiye uherereye hose hirya no hino ku isi, waba uri mu Rwanda cyangwa se uri mu mahanga. Niba waramaze gukanda subscribe kuri channel yacu, twishimira kubana nawe. Nkuko bisanzwe rero, turagarutse muri wa mwanya wacu, turongeye turiteze kunya tukubwire imyanya itandukanye y'akazi. Nyabona ngo ndakubwira ni iri tangazo ushobora kubona wenda wowe utabikeneye, ariko hari mugenzi wawe utaramenya amakuru. Niba mutanze kumenya amakuru rero, ushobora kumusangiza aya makuru akagerageza amahirwe akapurayinga, byakunda tugashimira Imana. Ushobora kandi kubona imyanya twashize uyu munsi itari muri domaine ya cyangwa itari muri field yawe, wakanda subscribe ku YouTube channel yacu niba ari ubwa mbere, kugira ngo n'izindi job opening cyangwa izindi job update tugenda tuzana umunsi kundi tugenda tugutegurira zitazajya zigucika. Nawe utinda rero, reka duhite dutangirana n'imyanya itandukanye yamaze kujya hanze. Niba ufite gahunda nakubwira ni gerageza uhite applyinga bigishyushye, kubera ko ntawamenya, ushobora gutegereza ngo urabikora mu kanya, wenda ejo mu gitondo bugaca wagize izindi mpamvu ugashiduka deadline yakugereyeho. Kugira ngo deadline itagufata rero, ndakubwira ni gerageza byuzuye, wenda ushireho dossier yawe wihuse cyane. Reka rero mpere ku myanya itandukanye iri hariya mu Mwarimu Sacco. Mu Mwarimu Sacco harimo imyanya inyuranye ariyo tugiye kugarukaho. Iyo myanya yose ifite deadline kugera ku itariki 5 z'ukwezi kwa 12. Ni imyanya itandukanye rero iri mu Mwarimu Sacco, niyo tugiye guheraho, hanyuma turaza kugaruka no ku yindi myanya iri muri Equipe Rwanda Limited. Naho harimo imyanya inyuranye, hakaba n'indi myanya iri muri Zeniasis, nayo ni imyanya itandukanye, kandi hakaza n'indi myanya nanone turagarukaho iri hariya muri Jari Finance. Ni imyanya inyuranye rero tugiye kugarukaho muri iki kiganiro. Niba utarakanda subscribe, fata amasegonda make cyane nk'amasegonda 2 umwande subscribe ku YouTube channel yacu, ni kugira ngo n'izindi update zacu tugenda tugutegura umunsi ku wundi utazajya ucikwa. Nta gutinda rero, reka tugere hano mu Mwarimu Sacco. Mu Mwarimu Sacco harimo umwanya
hariyo imyanya itatu hano mu mwarimu sako. Hariyo umwanya wa Legal Affairs Manager hariya mu mwarimu sako. Hariyo umwanya kandi wa Legal Documentation and Compliance Officer, hakabayo n'umwanya wa Director of Legal Compliance. Iyi myanya yose icyo nakubwira ni uko ifite deadline yo ku itariki 5 z'ukwezi kwa 12. Niba utarumva wagerageza amahirwe nyabona, iyi job update ushobora kuyisanga kuri amarebi.com, ukagerageza amahirwe ukaprayinga, byakunda tugafatanya gushimira Imana. Hari indi myanya kandi n'ubundi tugiye kugarukaho nkuko nari maze kubikubwira mu kanya. Namaze kukubwira yuko muri Equipe Rwanda naho harimo imyanya inyuranye muri domaine zitandukanye. Muri Equipe Rwanda hari imyanya igera kuri 16. Iyi myanya yose uko ari 16 ifite deadline no ku itariki 25 z'uku kwezi kwa 11. Niba utaragerageza amahirwe, gerageza utusheho dossier yawe wihuse cyane. Hari umwanya wa Managing Director hano mu karere ka Nyamasheke, hari umwanya CPA hari n'ubundi mu turere dutandukanye. Hariyo umwanya Head of Finance, hakaba umwanya wa Managing Director n'ubundi mu karere ka Rusizi, hakaba umwanya wa Head of Finance mu karere ka Rusizi, Head of Operations mu karere ka Rusizi, hakaba umwanya Head of Credit mu karere ka Rutsiro, hakaba Head of Operations mu karere ka Rusizi, hakaba Head of Finance mu karere ka Rutsiro, n'indi myanya inyuranye n'ubundi hariya mu karere ka Rusizi na Rutsiro. Iyo myanya yose uko tuyiteranyije igera ku myanya 16 yose, aho ushobora kugerageza amahirwe. Niba wumva wagerageza amahirwe nyabona, hari kandi n'indi myanya inyuranye, hari nka Finance, Head of Finance and Administration era mu karere ka Nyabihu n'ubundi muri Roma Rwanda. Niba rero wumva wagerageza amahirwe nyabona, gerageza ushireho dossier yawe wihuse cyane, nta gutinda, nta mpamvu yo gutegereza iby'ejo. Kandi niba ari mugenzi wawe ubona ukeneye aya makuru, gerageza umusangiza amakuru bigishyushye, hanyuma ubundi dufatanye gushimira Imana. Twongeye kubasuhuza abakunzi bacu, by'umwihariko bamaze gukanda subscribe, waba dukurikiye uherereye hose hirya no hino ku isi, waba uri mu Rwanda cyangwa se uri mu mahanga. Niba waramaze gukanda subscribe kuri channel yacu, twishimira kubana nawe. Nkuko bisanzwe rero turagarutse muri wa mwanya wacu, turongeye turiteze kunya tukubwire imyanya itandukanye y'akazi. Nyabona ngo ndakubwira ni iri tangazo ushobora kubona wenda wowe utabikeneye, ariko hari mugenzi wawe utaramenya amakuru. Niba mutanze kumenya amakuru rero, ushobora kumusangiza aya makuru akagerageza amahirwe akaprayinga, byakunda tugashimira Imana. Ushobora kandi kubona imyanya twashize hanze uyu munsi itari muri domaine ya cyangwa itari muri field yawe, wakanda subscribe kuri YouTube channel yacu niba ari ubwa mbere, kugira ngo n'izindi job opening cyangwa se izindi job update tugenda tuzana umunsi kundi tugenda tugutegurira zitazajya zigucika. Nawe utinda rero reka duhite dutangirana n'imyanya itandukanye yamaze kujya hanze. Niba ufite gahunda nakubwira ni gerageza uhite waprayinga bigishyushye, kubera ko nta wamenya, ushobora gutegereza ngo urabikora mu kanya, wenda ejo mu gitondo bugaca wagize izindi mpamvu ugashiduka deadline yakugereyeho. Kugira ngo deadline itagufata rero, ndakubwira ni gerageza byuze wenda ushireho dossier yawe wihuse cyane. Reka rero mpere ku myanya itandukanye iri hariya mu mwarimu sako. Mu mwarimu sako harimo imyanya inyuranye ariyo tugiye kugarukaho. Iyo myanya yose ifite deadline kugera ku itariki 5 z'ukwezi kwa 12. Ni imyanya itandukanye rero iri mu mwarimu sako, niyo tugiye guheraho, hanyuma turaza kugaruka no ku yindi myanya iri muri Equipe Rwanda Limited. Naho harimo imyanya inyuranye, hakaba n'indi myanya iri muri Zeniasis, nayo ni imyanya itandukanye, kandi hakaza n'indi myanya none turagarukaho iri hariya muri Jari Finance. Ni imyanya inyuranye rero tugiye kugarukaho muri iki kiganiro. Niba utarakanda subscribe, fata amasegonda make cyane, nk'amasegonda 2 umwande subscribe kuri YouTube channel yacu, ni kugira ngo n'izindi update zacu tugenda tugutegura umunsi ku wundi utazajya ucikwa. Nta gutinda rero, reka tugere hano mu mwarimu sako. Mu mwarimu sako harimo umwanya, hariyo imyanya itatu hano mu mwarimu sako. Hariyo umwanya wa Legal Affairs Manager hariya mu mwarimu sako. Hariyo umwanya kandi wa Legal Documentation and Compliance Officer, hakabayo n'umwanya wa Director of Legal Compliance. Iyi myanya yose icyo nakubwira ni uko ifite deadline yo ku itariki 5 z'ukwezi kwa 12. Niba wumva wagerageza amahirwe nyabona,
iyi job update ushobora kuyisanga kuri amarebe.com, ukagerageza amahirwe ukapurayinga, byakunda tugafatanya gushimira Imana. Hari indi myanya kandi n'ubundi tugiye kugarukaho nk'uko nari maze kubikubwira mu kanya, nari maze kukubwira yuko muri equipe Rwanda naho harimo imyanya inyuranye muri domaine zitandukanye. Muri equipe Rwanda hari imyanya igera kuri 16. Iyi myanya yose uko ari 16 ifite deadline no ku itariki 25 z'uku kwezi kwa 11. Niba utaragerageza amahirwe, gerageza utusheho dossier yawe wihuse cyane. Hari umwanya wa managing director hano mu karere ka Nyamasheke, hari umwanya CPA, hari n'ubundi mu turere dutandukanye, hariyo umwanya head of finance, hakaba umwanya wa managing director n'ubundi mu karere ka Rusizi, hakaba umwanya wa head of finance mu karere ka Rusizi, head of operations mu karere ka Rusizi, hakaba umwanya head of credit mu karere ka Rutsiro, hakaba head of operations mu karere ka Rusizi, hakaba head of finance mu karere ka Rutsiro, n'indi myanya inyuranye n'ubundi hariya mu karere ka Rusizi na Rutsiro. Iyo myanya yose uko tuyiteranyije igera ku myanya 16 yose, aho ushobora kugerageza amahirwe. Niba wumva wagerageza amahirwe nyabona, hari kandi n'indi myanya inyuranye, hari nka finance, head of finance and administration mu karere ka Nyabihu n'ubundi muri Roma Rwanda. Niba rero wumva wagerageza amahirwe nyabona, gerageza ushireho dossier yawe wihuse cyane, nta gutinda, nta mpamvu yo gutegereza iby'ejo. Kandi niba ari mugenzi wawe ubona ukeneye aya makuru, gerageza umusangiza amakuru bigishyushye, hanyuma ubundi dufatanye gushimira Imana. Twongeye kubasuhuza abakunzi bacu, by'umwihariko bamaze gukanda subscribe, waba udukurikiye uherereye hose hirya no hino ku isi, waba uri mu Rwanda cyangwa se uri mu mahanga. Niba waramaze gukanda subscribe kuri channel yacu, twishimira kubana nawe. Nkuko bisanzwe rero, turagarutse muri wa mwanya wacu, turongeye turiteze kujya tukubwire imyanya itandukanye y'akazi. Nyabona ngo ndakubwira ni iri tangazo ushobora kubona wenda wowe utabikeneye, ariko hari mugenzi wawe utaramenya amakuru. Niba mutanze kumenya amakuru rero, ushobora kumusangiza aya makuru akagerageza amahirwe akapurayinga, byakunda tugashimira Imana. Ushobora kandi kubona imyanya twashize hanze uyu munsi itari muri domaine ya cyangwa itari muri field yawe, wakanda subscribe kuri YouTube channel yacu niba ari ubwa mbere, kugira ngo n'izindi job opening cyangwa izindi job update tugenda tuzana umunsi kundi tugenda tugutegurira zitazajya zigucika. Nawe utinda rero reka duhite dutangirana n'imyanya itandukanye yamaze kujya hanze. Niba ufite gahunda nakubwira ni gerageza uhite wapurayinga bigishyushye, kubera ko nta wamenya, ushobora gutegereza ngo urabikora mu kanya, wenda ejo mu gitondo bugaca wagize izindi mpamvu ugashiduka deadline yakugereyeho. Kugira ngo deadline itagufata rero, ndakubwira ni gerageza byuzuye, wenda ushireho dossier yawe wihuse cyane. Reka rero mpere ku myanya itandukanye iri hariya mu Mwarimu Sacco. Mu Mwarimu Sacco harimo imyanya inyuranye ariyo tugiye kugarukaho. Iyo myanya yose ifite deadline kugera ku itariki 5 z'ukwezi kwa 12. Ni imyanya itandukanye rero iri mu Mwarimu Sacco, niyo tugiye guheraho, hanyuma turaza kugaruka no ku yindi myanya iri muri Equipe Rwanda Limited, naho harimo imyanya inyuranye. Hakaba n'indi myanya iri muri Zeniasis, nayo ni imyanya itandukanye, kandi hakaza n'indi myanya none turagarukaho iri hariya muri Jari Finance. Ni imyanya inyuranye rero tugiye kugarukaho muri iki kiganiro. Niba utarakanda subscribe, ufata amasegonda make cyane, nk'amasegonda 2, umwande subscribe kuri YouTube channel yacu, ni kugira ngo n'izindi update zacu tugenda tugutegura umunsi ku wundi utazajya ucikwa. Nta gutinda rero, reka tugere hano mu Mwarimu Sacco. Mu Mwarimu Sacco harimo umwanya, hariyo imyanya 3 hano mu Mwarimu Sacco. Hariyo umwanya wa Legal Affairs Manager hariya mu Mwarimu Sacco. Hariyo umwanya kandi wa Legal Documentation and Compliance Officer, hakabayo n'umwanya wa Director of Legal Compliance. Iyi myanya yose cyo nakubwira nuko ifite deadline ku itariki 5 z'ukwezi kwa 12. Niba wumva wagerageza amahirwe nyabona, iyi job update ushobora kuyisanga kuri amarebe.com, ukagerageza amahirwe ukapurayinga, byakunda tugafatanya gushimira Imana. Hari indi myanya kandi n'ubundi tugiye kugarukaho nkuko nari maze kubikubwira mu kanya. Nari maze kukubwira yuko muri Equipe Rwanda naho harimo imyanya inyuranye muri domaine zitandukanye. Muri Equipe Rwanda hari imyanya igera kuri 16. Iyi myanya yose uko ari 16 ifite deadline no ku itariki 25
z'uku kwezi kwa 11. Niba utaragerageza amahirwe, gerageza uhite ushireho dosiye yawe wihuse cyane. Hari umwanya wa managing director hano mu karere ka Nyamasheke, hari umwanya CPA, hari n'ubundi mu turere dutandukanye, hariyo umwanya head of finance, hakaba umwanya wa managing director n'ubundi mu karere ka Rusizi, hakaba umwanya wa head of finance mu karere ka Rusizi, head of operations mu karere ka Rusizi, hakaba umwanya wa head of credit mu karere ka Rutsiro, hakaba head of operations mu karere ka Rusizi, hakaba head of finance mu karere ka Rutsiro, n'indi myanya inyuranye n'ubundi hariya mu karere ka Rusizi na Rutsiro. Iyo myanya yose uko tuyiteranyije igera ku myanya 16 yose aho ushobora kugerageza amahirwe. Niba wumva wagerageza amahirwe nyabona, hari kandi n'indi myanya inyuranye, hari nka finance, head of finance and administration yari mu karere ka Nyabihu n'ubundi muri Roma Rwanda. Niba rero wumva wagerageza amahirwe nyabona, gerageza ushireho dosiye yawe wihuse cyane, nta gutinda, nta mpamvu yo gutegereza iby'ejo. Kandi niba ari mugenzi wawe ubona ukeneye aya makuru, gerageza umusangiza amakuru bigishyushye, hanyuma ubundi dufatanye gushimira Imana. Twongeye kubasuhuza abakunzi bacu, by'umwihariko bamaze gukanda subscribe, waba udukurikiye uherereye hose hirya no hino ku isi, waba uri mu Rwanda cyangwa se uri mu mahanga. Niba waramaze gukanda subscribe kuri channel yacu, twishimira kubana nawe. Nkuko bisanzwe rero, turagarutse muri wa mwanya wacu, turongeye turiteze kunya tukubwire imyanya itandukanye y'akazi. Nyabona ngo ndakubwira ni iri tangazo ushobora kubona wenda wowe utabikeneye, ariko hari mugenzi wawe utaramenya amakuru. Iyo mutanze kumenya amakuru rero, ushobora kumusangiza aya makuru akagerageza amahirwe akaprayinga, byakunda tugashimira Imana. Ushobora kandi kubona imyanya twashize hanze uyu munsi itari muri domaine ya cyangwa itari muri field yawe, wakanda subscribe ku YouTube channel yacu niba ari ubwa mbere, kugira ngo n'izindi job opening cyangwa izindi job update tugenda tuzana umunsi kundi tugenda tugutegurira zitazajya zigucika. Nawe utinda rero reka duhite dutangirana n'imyanya itandukanye yamaze kujya hanze. Niba ufite gahunda nakubwira ni gerageza uhite applyinga bigishyushye, kubera ko ntawamenya, ushobora gutegereza ngo urabikora mu kanya, wenda ejo mu gitondo bugaca wagize izindi mpamvu ugashiduka deadline yakugereyeho. Kugira ngo deadline itagufata rero, ndakubwira ni gerageza byuzuye, wenda ushireho dosiye yawe wihuse cyane. Reka rero mpere ku myanya itandukanye iri hariya mu Mwarimu Sacco. Mu Mwarimu Sacco harimo imyanya inyuranye ariyo tugiye kugarukaho. Iyo myanya yose ikaba ifite deadline kugera ku itariki 5 z'ukwezi kwa 12. Ni imyanya itandukanye rero iri mu Mwarimu Sacco niyo tugiye guheraho, hanyuma turaza kugaruka no ku yindi myanya iri muri Equipe Rwanda Limited, naho harimo imyanya inyuranye. Hakaba n'indi myanya iri muri Zeniasis, nayo ni imyanya itandukanye, kandi hakaza n'indi myanya nayo turagarukaho iri hariya muri Jari Finance. Ni imyanya inyuranye rero tugiye kugarukaho muri iki kiganiro. Niba utarakanda subscribe, fata amasegonda make cyane, nk'amasegonda 2 umwande subscribe ku YouTube channel yacu, ni kugira ngo n'izindi update zacu tugenda tugutegura umunsi ku wundi utazajya ucikwa. Nta gutinda rero, reka tugere hano mu Mwarimu Sacco. Mu Mwarimu Sacco harimo umwanya, hariyo imyanya 3 hano mu Mwarimu Sacco. Hariyo umwanya wa Legal Affairs Manager hariya mu Mwarimu Sacco. Hariyo umwanya kandi wa Legal Documentation and Compliance Officer, hakabayo n'umwanya wa Director of Legal Compliance. Iyi myanya yose cyo nakubwira nuko ifite deadline ku itariki 5 z'ukwezi kwa 12. Niba utarumva wagerageza amahirwe nyabona, iyi job update ushobora kuyisanga kuri amarebi.com, ukagerageza amahirwe ukaprayinga, byakunda tugafatanya gushimira Imana. Hari indi myanya kandi n'ubundi tugiye kugarukaho, nkuko nari maze kubwira mu kanya. Namaze kubwira yuko muri Equipe Rwanda naho harimo imyanya inyuranye muri domaine zitandukanye. Muri Equipe Rwanda hari imyanya igera kuri 16. Iyi myanya yose uko 16 ifite deadline no ku itariki 25 z'uku kwezi kwa 11. Niba utaragerageza amahirwe, gerageza uhite ushireho dosiye yawe wihuse cyane. Hari umwanya wa managing director hano mu karere ka Nyamasheke, hari umwanya CPA, hari n'ubundi mu turere dutandukanye, hariyo umwanya head of finance, hakaba umwanya wa managing director n'ubundi mu karere ka Rusizi, hakaba umwanya wa head of finance mu karere ka Rusizi, head of operations mu karere ka Rusizi, hakaba umwanya wa head of credit mu karere ka Rutsiro, hakaba
head of operations mu karere ka Rusizi, hakaba head of finance mu karere ka Rutsiro, n'indi myanya inyuranye n'ubundi hariya mu karere ka Rusizi na Rutsiro. Iyo myanya yose uko tuyiteranyije igera ku myanya 16 yose, aho ushobora kugerageza amahirwe. Niba wumva wagerageza amahirwe nyabona, hari kandi n'indi myanya inyuranye, hari nka finance, head of finance and administration era mu karere ka Nyabihu n'ubundi muri Roma Rwanda. Niba rero wumva wagerageza amahirwe nyabona, gerageza ushireho dosiye yawe wihuse cyane, nta gutinda, nta mpamvu yo gutegereza iby'ejo. Kandi niba ari mugenzi wawe ubona ukeneye aya makuru, gerageza umusangiza amakuru bigishyushye, hanyuma ubundi dufatanye gushimira Imana. Twongeye kubasuhuza abakunzi bacu, by'umwihariko bamaze gukanda subscribe, waba udukurikiye uherereye hose hirya no hino ku isi, waba uri mu Rwanda cyangwa se uri mu mahanga. Niba waramaze gukanda subscribe kuri channel yacu, twishimira kubana nawe. Nkuko bisanzwe rero, turagarutse muri wa mwanya wacu, turongeye turiteze kunya tukubwire imyanya itandukanye y'akazi. Nyabona ngo ndakubwira ni iri tangazo ushobora kubona wenda wowe utabikeneye, ariko hari mugenzi wawe utaramenya amakuru. Iyo mutanze kumenya amakuru rero, ushobora kumusangiza aya makuru akagerageza amahirwe akaprayinga, byakunda tugashimira Imana. Ushobora kandi kubona imyanya twashize hanze uyu munsi itari muri domaine ya cyangwa itari muri field yawe, wakanda subscribe kuri YouTube channel yacu niba ari ubwa mbere, kugira ngo n'izindi job opening cyangwa izindi job update tugenda tuzana umunsi kundi tugenda tugutegurira zitazajya zigucika. Nawe utinda rero, reka duhite dutangirana n'imyanya itandukanye yamaze kujya hanze. Niba ufite gahunda nakubwira ni gerageza uhite waprayinga bigishyushye, kubera ko ntawamenya, ushobora gutegereza ngo urabikora mu kanya, wenda ejo mu gitondo bugaca wagize izindi mpamvu ugashiduka deadline yakugereyeho. Kugira ngo deadline itagufata rero, ndakubwira ni gerageza byuzuye, wenda ushireho dosiye yawe wihuse cyane. Reka rero mpere ku myanya itandukanye iri hariya mu Mwarimu Sacco. Mu Mwarimu Sacco harimo imyanya inyuranye ariyo tugiye kugarukaho. Iyo myanya yose ikaba ifite deadline kugera ku itariki 5 z'ukwezi kwa 12. Ni imyanya itandukanye rero iri mu Mwarimu Sacco, niyo tugiye guheraho, hanyuma turaza kugaruka no ku yindi myanya iri muri Equipe Rwanda Limited, naho harimo imyanya inyuranye. Hakaba n'indi myanya iri muri Zeniasis, nayo ni imyanya itandukanye, kandi hakaza n'indi myanya none turagarukaho iri hariya muri Jari Finance. Ni imyanya inyuranye rero tugiye kugarukaho muri iki kiganiro. Niba utarakanda subscribe, fata amasegonda make cyane, nk'amasegonda 2, umwande subscribe kuri YouTube channel yacu, ni kugira ngo n'izindi update zacu tugenda tugutegura umunsi ku wundi utazajya ucikwa. Nta gutinda rero, reka tugere hano mu Mwarimu Sacco. Mu Mwarimu Sacco harimo umwanya, hariyo imyanya 3 hano mu Mwarimu Sacco. Hariyo umwanya wa Legal Affairs Manager hariya mu Mwarimu Sacco. Hariyo umwanya kandi wa Legal Documentation and Compliance Officer, hakabayo n'umwanya wa Director of Legal Compliance. Iyi myanya yose icyo nakubwira ni uko ifite deadline ku itariki 5 z'ukwezi kwa 12. Niba utarumva wagerageza amahirwe nyabona, iyi job update ushobora kuyisanga kuri amarebi.com, ukagerageza amahirwe ukaprayinga, byakunda tugafatanya gushimira Imana. Hari indi myanya kandi n'ubundi tugiye kugarukaho, nkuko nari maze kubikubwira mu kanya. Namaze kukubwira yuko muri Equipe Rwanda naho harimo imyanya inyuranye muri domaine zitandukanye. Muri Equipe Rwanda hari imyanya igera kuri 16. Iyi myanya yose uko ari 16 ifite deadline no ku itariki 25 z'uku kwezi kwa 11. Niba utaragerageza amahirwe, gerageza utusheho dosiye yawe wihuse cyane. Hari umwanya wa Managing Director hano mu karere ka Nyamasheke, hari umwanya CPA hari n'ubundi mu turere dutandukanye. Hariyo umwanya Head of Finance, hakaba umwanya wa Managing Director n'ubundi mu karere ka Rusizi, hakaba umwanya wa Head of Finance mu karere ka Rusizi, Head of Operations mu karere ka Rusizi, hakaba umwanya Head of Credit mu karere ka Rutsiro, hakaba Head of Operations mu karere ka Rusizi, hakaba Head of Finance mu karere ka Rutsiro, n'indi myanya inyuranye n'ubundi hariya mu karere ka Rusizi na Rutsiro. Iyo myanya yose uko tuyiteranyije igera ku myanya 16 yose, aho ushobora kugerageza amahirwe. Niba wumva wagerageza amahirwe nyabona, hari kandi n'indi myanya inyuranye, hari nka Finance, Head of Finance and Administration era mu karere ka Nyabihu n'ubundi muri
Roma Rwanda. Niba rero wumva wagerageza amahirwe nyabona, gerageza ushireho dosiye yawe wihuse cyane nta gutinda, nta mpamvu yo gutegereza iby'ejo. Kandi niba ari mugenzi wawe ubona ukeneye aya makuru, gerageza umusangize amakuru bigishyushye, hanyuma ubundi dufatanye gushimira Imana. Twongeye kubasuhuza abakunzi bacu by'umwihariko bamaze gukanda subscribe, waba udukurikiye uherereye hose hirya no hino ku isi, waba uri mu Rwanda cyangwa se uri mu mahanga. Niba waramaze gukanda subscribe kuri channel yacu, twishimira kubana nawe. Nkuko bisanzwe rero turagarutse muri wa mwanya wacu, turongeye turiteze kunya tukubwire imyanya itandukanye y'akazi. Nyabona ngo ndakubwira ni iri tangazo ushobora kubona wenda wowe utabikeneye, ariko hari mugenzi wawe utaramenya amakuru. Niyo mutanze kumenya amakuru rero, ushobora kumusangiza aya makuru akagerageza amahirwe akaprayinga, byakunda tugashimira Imana. Ushobora kandi kubona imyanya twashize hanze uyu munsi itari muri domaine ya cyangwa itari muri field yawe, wakanda subscribe kuri YouTube channel yacu niba ari ubwa mbere, kugira ngo n'izindi job opening cyangwa se izindi job update tugenda tuzana umunsi kundi tugenda tugutegurira zitazajya zigucika. Nawe utinda rero reka duhite dutangirana n'imyanya itandukanye yamaze kujya hanze. Niba ufite gahunda nakubwira ni gerageza uhite waprayinga bigishyushye, kubera ko nta wamenya, ushobora gutegereza ngo urabikora mu kanya, wenda ejo mu gitondo bugaca wagize izindi mpamvu ugashiduka deadline yakugereyeho. Kugira ngo deadline itagufata rero ndakubwira ni gerageza byuzuye, wenda ushireho dosiye yawe wihuse cyane. Reka rero mpere ku myanya itandukanye iri hariya mu Mwarimu Sacco. Mu Mwarimu Sacco harimo imyanya inyuranye ariyo tugiye kugarukaho. Iyo myanya yose ikaba ifite deadline kugera ku itariki 5 z'ukwezi kwa 12. Ni imyanya itandukanye rero iri mu Mwarimu Sacco niyo tugiye guheraho, hanyuma turaza kugaruka no ku yindi myanya iri muri Equipe Rwanda Limited, naho harimo imyanya inyuranye. Hakaba n'indi myanya iri muri Zeniasis, nayo ni imyanya itandukanye, kandi hakaza n'indi myanya none turagarukaho iri hariya muri Jari Finance. Ni imyanya inyuranye rero tugiye kugarukaho muri iki kiganiro. Niba utarakanda subscribe, fata amasegonda make cyane, nk'amasegonda 2 umwande subscribe kuri YouTube channel yacu, ni kugira ngo n'izindi update zacu tugenda tugutegura umunsi ku wundi utazajya ucikwa. Nta gutinda rero reka tugere hano mu Mwarimu Sacco. Mu Mwarimu Sacco harimo umwanya, hariyo imyanya 3 hano mu Mwarimu Sacco. Hariyo umwanya wa Legal Affairs Manager hariya mu Mwarimu Sacco. Hariyo umwanya kandi wa Legal Documentation and Compliance Officer, hakabayo n'umwanya wa Director of Legal Compliance. Iyi myanya yose cyo nakubwira nuko ifite deadline ku itariki 5 z'ukwezi kwa 12. Niba utarumva wagerageza amahirwe nyabona, iyi job update ushobora kuyisanga kuri amarebi.com, ukagerageza amahirwe ukaprayinga, byakunda tugafatanya gushimira Imana. Hari indi myanya kandi n'ubundi tugiye kugarukaho, nkuko nari maze kubikubwira mu kanya. Namaze kubwira yuko muri Equipe Rwanda naho harimo imyanya inyuranye muri domaine zitandukanye. Muri Equipe Rwanda hari imyanya igera kuri 16. Iyi myanya yose uko ari 16 ifite deadline no ku itariki 25 z'uku kwezi kwa 11. Niba utaragerageza amahirwe, gerageza utusheho dosiye yawe wihuse cyane. Hari umwanya wa Managing Director hano mu karere ka Nyamasheke, hari umwanya CPA hari n'ubundi mu turere dutandukanye. Hariyo umwanya Head of Finance, hakaba umwanya wa Managing Director n'ubundi mu karere ka Rusizi, hakaba umwanya wa Head of Finance mu karere ka Rusizi, Head of Operations mu karere ka Rusizi, hakaba umwanya Head of Credit mu karere ka Rutsiro, hakaba Head of Operations mu karere ka Rusizi, hakaba Head of Finance mu karere ka Rutsiro, n'indi myanya inyuranye n'ubundi hariya mu karere ka Rusizi na Rutsiro. Iyo myanya yose uko tuyiteranyije igera ku myanya 16 yose, aho ushobora kugerageza amahirwe. Niba wumva wagerageza amahirwe nyabona, hari kandi n'indi myanya inyuranye. Hari nka Finance, Head of Finance and Administration mu karere ka Nyabihu, n'ubundi muri Roma Rwanda. Niba rero wumva wagerageza amahirwe nyabona, gerageza ushireho dosiye yawe wihuse cyane nta gutinda, nta mpamvu yo gutegereza iby'ejo. Kandi niba ari mugenzi wawe ubona ukeneye aya makuru, gerageza umusangize amakuru bigishyushye, hanyuma ubundi dufatanye gushimira Imana. Twongeye kubasuhuza abakunzi bacu by'umwihariko bamaze gukanda subscribe, waba udukurikiye uherereye hose hirya no hino ku isi, waba uri mu Rwanda cyangwa se uri mu mahanga.
niba waramaze ukanda subscribe kuri channel yacu. Twishimira kubana nawe. Nkuko bisanzwe rero turagarutse muri wa mwanya wacu, turongeye turiteze kunya tukubwire imyanya itandukanye y'akazi. Nyabona ngo ndakubwira ni iri tangazo ushobora kubona wenda wowe utabikeneye ariko ari mugenzi wawe utaramenya amakuru. Iyo mutanze kumenya amakuru rero ushobora kumusangiza aya makuru akagerageza amahirwe akaprayinga, byakunda tugashimira Imana. Ushobora kandi kubona imyanya twashize hanze uyu munsi itari muri domaine ya cyangwa itari muri field yawe. Wakanda subscribe kuri YouTube channel yacu niba ari ubwa mbere kugira ngo n'izindi job opening cyangwa izindi job update tugenda tuzana umunsi kundi tugenda tugutegurira zitazajya zigucika. Nawe utinda rero duhite dutangirana n'imyanya itandukanye yamaze kujya hanze. Niba ufite gahunda nakubwira ni gerageza uhite waprayinga bigishushe kubera ko nta wamenya. Ushobora gutegereza ngo urabikora mu kanya wenda ejo mu gitondo bugaca wagize izindi mpamvu ugashiduka deadline yakugereyeho. Kugira ngo deadline itagufata rero ndakubwira ni gerageza byuzuye wenda ushireho dossier yawe wihuse cyane. Reka rero mpere ku myanya itandukanye iri hariya mu mwarimu sako. Mu mwarimu sako harimo imyanya inyuranye ariyo tugiye kugarukaho. Iyo myanya yose ifite deadline kugera ku itariki 5 z'ukwezi kwa 12. Ni imyanya itandukanye rero iri mu mwarimu sako niyo tugiye guheraho, hanyuma turaza kugaruka no ku yindi myanya iri muri Equipe Rwanda Limited. Naho harimo imyanya inyuranye, hakaba n'indi myanya iri muri Zeniasis, nayo ni imyanya itandukanye, kandi hakaza n'indi myanya none turagarukaho iri hariya muri Jari Finance. Ni imyanya inyuranye rero tugiye kugarukaho muri iki kiganiro. Niba utarakanda subscribe ufata amasegonda make cyane nk'amasegonda 2 umwande subscribe kuri YouTube channel yacu ni kugira ngo n'izindi update zacu tugenda tugutegura umunsi ku wundi utazajya ucikwa. Nta gutinda rero reka tugere hano mu mwarimu sako. Mu mwarimu sako harimo umwanya hariyo imyanya 3 hano mu mwarimu sako. Hariyo umwanya wa Legal Affairs Manager hariya mu mwarimu sako. Hariyo umwanya kandi wa Legal Documentation and Compliance Officer, hakabayo n'umwanya wa Director of Legal Compliance. Iyi myanya yose cyo nakubwira nuko ifite deadline ku itariki 5 z'ukwezi kwa 12. Niba utarumva wagerageza amahirwe nyabona iyi job update ushobora kuyisanga kuri amarevi.com, ukagerageza amahirwe ukaprayinga, byakunda tugafatanya gushimira Imana. Hari indi myanya kandi n'ubundi tugiye kugarukaho nkuko nari maze kubikubwira mu kanya. Namaze kubwira yuko muri Equipe Rwanda naho harimo imyanya inyuranye muri domaine zitandukanye. Muri Equipe Rwanda hari imyanya igera kuri 16. Iyi myanya yose uko ari 16 ifite deadline no ku itariki 25 z'uku kwezi kwa 11. Niba utaragerageza amahirwe gerageza utusheho dossier yawe wihuse cyane. Hari umwanya wa Managing Director hano mu karere ka Nyamasheke. Hari umwanya CPA hari n'ubundi mu turere dutandukanye. Hariyo umwanya Head of Finance, hakaba umwanya wa Managing Director n'ubundi mu karere ka Rusizi, hakaba umwanya wa Head of Finance mu karere ka Rusizi, Head of Operations mu karere ka Rusizi, hakaba umwanya wa Head of Credit mu karere ka Rutsiro, hakaba Head of Operations mu karere ka Rusizi, hakaba Head of Finance mu karere ka Rutsiro, n'indi myanya inyuranye n'ubundi hariya mu karere ka Rusizi na Rutsiro. Iyo myanya yose uko tuyiteranyije igera ku myanya 16 yose aho ushobora kugerageza amahirwe. Niba wumva wagerageza amahirwe nyabona, hari kandi n'indi myanya inyuranye. Hari nka Finance, Head of Finance and Administration era mu karere ka Nyabihu n'ubundi muri Roma Rwanda. Niba rero wumva wagerageza amahirwe nyabona, gerageza ushireho dossier yawe wihuse cyane nta gutinda, nta mpamvu yo gutegereza ibyesho. Kandi niba ari mugenzi wawe ubona ukeneye aya makuru, gerageza umusangiza amakuru bigishyushye, hanyuma ubundi dufatanye gushimira Imana. Twongeye kubasuhuza abakunzi bacu by'umwihariko bamaze gukanda subscribe, waba udukurikiye uherereye hose hirya no hino ku isi, waba uri mu Rwanda cyangwa se uri mu mahanga. Niba waramaze gukanda subscribe kuri channel yacu, twishimira kubana nawe. Nkuko bisanzwe rero turagarutse muri wa mwanya wacu, turongeye turiteze kunya tukubwire imyanya itandukanye y'akazi. Nyabona ngo ndakubwira ni iri tangazo ushobora kubona wenda wowe utabikeneye ariko ari mugenzi wawe utaramenya amakuru. Iyo mutanze kumenya amakuru rero ushobora kumusangiza aya makuru akagerageza amahirwe akaprayinga, byakunda tugashimira Imana. Ushobora kandi kubona imyanya twashize hanze uyu munsi itari muri domaine ya cyangwa itari muri field yawe.
wakanda subscribe ku YouTube channel yacu niba ari ubwa mbere, kugira ngo n'izindi job opening cyangwa se izindi job update tugenda tuzana umunsi kundi tugenda tugutegurira zitazajya zigucika. Nawe utinda rero reka duhite dutangirana n'imyanya itandukanye yamaze kujya hanze. Niba ufite gahunda nakubwira ni gerageza uhite applyinga bigishyushye, kubera ko ntawamenya ushobora gutegereza ngo urabikora mu kanya, wenda ejo mu gitondo bugaca wagize izindi mpamvu ugashiduka deadline yakugereyeho. Kugira ngo deadline itagufata rero ndakubwira ni gerageza byuzuye, wenda ushireho dossier yawe wihuse cyane. Reka rero mpere ku myanya itandukanye iri hariya mu mwarimu sako. Mu mwarimu sako harimo imyanya inyuranye ariyo tugiye kugarukaho. Iyo myanya yose ikaba ifite deadline kugera ku itariki 5 z'ukwezi kwa 12. Ni imyanya itandukanye rero iri mu mwarimu sako niyo tugiye guheraho, hanyuma turaza kugaruka no ku yindi myanya iri muri Equipe Rwanda Limited, naho harimo imyanya inyuranye. Hakaba n'indi myanya iri muri Zeniasis, nayo ni imyanya itandukanye, kandi hakaza n'indi myanya nayo turagarukaho iri hariya muri Jari Finance. Ni imyanya inyuranye rero tugiye kugarukaho muri iki kiganiro. Niba utarakanda subscribe, fata amasegonda make cyane, nk'amasegonda 2 umwande subscribe ku YouTube channel yacu, ni kugira ngo n'izindi update zacu tugenda tugutegura umunsi ku wundi utazajya ucikwa. Nta gutinda rero, reka tugere hano mu mwarimu sako. Mu mwarimu sako harimo umwanya hariyo imyanya 3 hano mu mwarimu sako. Hariyo umwanya wa Legal Affairs Manager hariya mu mwarimu sako. Hariyo umwanya kandi wa Legal Documentation and Compliance Officer, hakabayo n'umwanya wa Director of Legal Compliance. Iyi myanya yose icyo nakubwira ni uko ifite deadline ku itariki 5 z'ukwezi kwa 12. Niba utarumva wagerageza amahirwe, nyabona iyi job update ushobora kuyisanga kuri amarebi.com, ukagerageza amahirwe ukapplyinga, byakunda tugafatanya gushimira Imana. Hari indi myanya kandi n'ubundi tugiye kugarukaho, nkuko nari maze kubikubwira mu kanya. Namaze kukubwira yuko muri Equipe Rwanda naho harimo imyanya inyuranye muri domaine zitandukanye. Muri Equipe Rwanda hari imyanya igera kuri 16. Iyi myanya yose uko ari 16 ifite deadline no ku itariki 25 z'uku kwezi kwa 11. Niba utaragerageza amahirwe, gerageza utushireho dossier yawe wihuse cyane. Hari umwanya wa Managing Director hano mu karere ka Nyamasheke. Hari umwanya CPA hari n'ubundi mu turere dutandukanye. Hariyo umwanya Head of Finance, hakaba umwanya wa Managing Director n'ubundi mu karere ka Rusizi. Hakaba umwanya wa Head of Finance mu karere ka Rusizi, Head of Operations mu karere ka Rusizi, hakaba umwanya Head of Credit mu karere ka Rutsiro, hakaba Head of Operations mu karere ka Rusizi, hakaba Head of Finance mu karere ka Rutsiro, n'indi myanya inyuranye n'ubundi hariya mu karere ka Rusizi na Rutsiro. Iyo myanya yose uko tuyiteranyije igera ku myanya 16 yose, aho ushobora kugerageza amahirwe. Niba wumva wagerageza amahirwe, nyabona hari kandi n'indi myanya inyuranye. Hari nka Finance, Head of Finance and Administration era mu karere ka Nyabihu, n'ubundi muri Roma Rwanda. Niba rero wumva wagerageza amahirwe, nyabona gerageza ushireho dossier yawe wihuse cyane, nta gutinda, nta mpamvu yo gutegereza iby'ejo. Kandi niba ari mugenzi wawe ubona ukeneye aya makuru, gerageza umusangiza amakuru bigishyushye, hanyuma ubundi dufatanye gushimira Imana. Twongeye kubasuhuza abakunzi bacu, by'umwihariko bamaze gukanda subscribe, waba udukurikiye uherereye hose hirya no hino ku isi, waba uri mu Rwanda cyangwa se uri mu mahanga. Niba waramaze gukanda subscribe kuri channel yacu, twishimira kubana nawe. Nkuko bisanzwe rero, turagarutse muri wa mwanya wacu, turongeye turiteze kunya tukubwire imyanya itandukanye y'akazi. Nyabona ngo ndakubwira ni iri tangazo ushobora kubona wenda wowe utabikeneye, ariko hari mugenzi wawe utaramenya amakuru. Iyo mutanze kumenya amakuru rero, ushobora kumusangiza aya makuru akagerageza amahirwe akapplyinga, byakunda tugashimira Imana. Ushobora kandi kubona imyanya twashize hanze uyu munsi itari muri domaine ya cyangwa itari muri field yawe, wakanda subscribe ku YouTube channel yacu niba ari ubwa mbere, kugira ngo n'izindi job opening cyangwa izindi job update tugenda tuzana umunsi kundi tugenda tugutegurira zitazajya zigucika. Nawe utinda rero, reka duhite dutangirana n'imyanya itandukanye yamaze kujya hanze. Niba ufite gahunda nakubwira ni gerageza uhite applyinga bigishyushye, kubera ko ntawamenya ushobora gutegereza ngo urabikora mu kanya, wenda ejo mu gitondo bugaca wagize izindi mpamvu ugashiduka deadline yakugereyeho. Kugira ngo deadline itagufata rero ndakubwira ni gerageza byuzuye, wenda ushireho dossier yawe wihuse cyane. Reka rero mpere ku myanya itandukanye iri hariya
mu mwarimu sako. Mu mwarimu sako harimo imyanya inyuranye ariyo tugiye kugarukaho. Iyo myanya yose ikaba ifite deadline kugera ku itariki 5 z'ukwezi kwa 12. Ni imyanya itandukanye rero iri mu mwarimu sako niyo tugiye guheraho, hanyuma turaza kugaruka no ku yindi myanya iri muri Equipe Rwanda Limited, naho harimo imyanya inyuranye, hakaba n'indi myanya iri muri Zeniasis, nayo ni imyanya itandukanye, kandi hakaza n'indi myanya none turagarukaho iri hariya muri Jari Finance. Ni imyanya inyuranye rero tugiye kugarukaho muri iki kiganiro. Niba utarakanda subscribe, fata amasegonda make cyane nk'amasegonda 2 umwande subscribe ku YouTube channel yacu, ni kugira ngo n'izindi update zacu tugenda tugutegura umunsi ku wundi utazajya ucikwa. Nta gutinda rero, reka tugere hano mu mwarimu sako. Mu mwarimu sako harimo umwanya, hariyo imyanya 3 hano mu mwarimu sako. Hariyo umwanya wa Legal Affairs Manager hariya mu mwarimu sako. Hariyo umwanya kandi wa Legal Documentation and Compliance Officer, hakabayo n'umwanya wa Director of Legal Compliance. Iyi myanya yose icyo nakubwira ni uko ifite deadline ku itariki 5 z'ukwezi kwa 12. Niba utarumva wagerageza amahirwe, nyabona iyi job update ushobora kuyisanga kuri amarebi.com, ukagerageza amahirwe ukaprayinga, byakunda tugafatanya gushimira Imana. Hari indi myanya kandi n'ubundi tugiye kugarukaho, nkuko nari maze kubwira mu kanya. Namaze kubwira yuko muri Equipe Rwanda naho harimo imyanya inyuranye muri domaine zitandukanye. Muri Equipe Rwanda hari imyanya igera kuri 16. Iyi myanya yose uko ari 16 ifite deadline no ku itariki 25 z'uku kwezi kwa 11. Niba utaragerageza amahirwe, gerageza utusheho dossier yawe wihuse cyane. Hari umwanya wa Managing Director hano mu karere ka Nyamasheke, hari umwanya CPA hari n'ubundi mu turere dutandukanye. Hariyo umwanya Head of Finance, hakaba umwanya wa Managing Director n'ubundi mu karere ka Rusizi, hakaba umwanya wa Head of Finance mu karere ka Rusizi, Head of Operations mu karere ka Rusizi, hakaba umwanya Head of Credit mu karere ka Rutsiro, hakaba Head of Operations mu karere ka Rusizi, hakaba Head of Finance mu karere ka Rutsiro, n'indi myanya inyuranye n'ubundi hariya mu karere ka Rusizi na Rutsiro. Iyo myanya yose uko tuyiteranyije igera ku myanya 16 yose, aho ushobora kugerageza amahirwe. Niba wumva wagerageza amahirwe, nyabona hari kandi n'indi myanya inyuranye, hari nka Finance, Head of Finance and Administration era mu karere ka Nyabihu n'ubundi muri Roma Rwanda. Niba rero wumva wagerageza amahirwe, nyabona gerageza ushireho dossier yawe wihuse cyane, nta gutinda, nta mpamvu yo gutegereza iby'ejo. Kandi niba ari mugenzi wawe ubona ukeneye aya makuru, gerageza umusangiza amakuru bigishyushye, hanyuma ubundi dufatanye gushimira Imana. Twongeye kubasuhuza abakunzi bacu, by'umwihariko bamaze gukanda subscribe, waba udukurikiye uherereye hose hirya no hino ku isi, waba uri mu Rwanda cyangwa se uri mu mahanga. Niba waramaze gukanda subscribe ku YouTube channel yacu, twishimira kubana nawe. Nkuko bisanzwe rero, turagarutse muri wa mwanya wacu, turongeye turiteze kunya tukubwire imyanya itandukanye y'akazi. Nyabona ngo ndakubwira ni iri tangazo ushobora kubona wenda wowe utabikeneye, ariko hari mugenzi wawe utaramenya amakuru. Niba mutanze kumenya amakuru rero, ushobora kumusangiza aya makuru akagerageza amahirwe akaprayinga, byakunda tugashimira Imana. Ushobora kandi kubona imyanya twashize hanze uyu munsi itari muri domaine ya cyangwa itari muri field yawe, wakanda subscribe ku YouTube channel yacu niba ari ubwa mbere, kugira ngo n'izindi job opening cyangwa se izindi job update tugenda tuzana umunsi kundi tugenda tugutegurira zitazajya zigucika. Nawe utinda rero, reka duhite dutangirana n'imyanya itandukanye yamaze kujya hanze. Niba ufite gahunda nakubwira ni gerageza uhite waprayinga bigishyushye, kubera ko nta wamenya, ushobora gutegereza ngo urabikora mu kanya, wenda ejo mu gitondo bugaca wagize izindi mpamvu ugashiduka deadline yakugereyeho. Kugira ngo deadline itagufata rero, ndakubwira ni gerageza byuzuye, wenda ushireho dossier yawe wihuse cyane. Reka rero mpere ku myanya itandukanye iri hariya mu mwarimu sako. Mu mwarimu sako harimo imyanya inyuranye ariyo tugiye kugarukaho. Iyo myanya yose ikaba ifite deadline kugera ku itariki 5 z'ukwezi kwa 12. Ni imyanya itandukanye rero iri mu mwarimu sako niyo tugiye guheraho, hanyuma turaza kugaruka no ku yindi myanya iri muri Equipe Rwanda Limited, naho harimo imyanya inyuranye, hakaba n'indi myanya iri muri Zeniasis,
nayo ni imyanya itandukanye, kandi hakaza n'indi myanya nanone turagarukaho iri hariya muri Jari Finance. Ni imyanya inyuranye rero tugiye kugarukaho muri iki kiganiro. Niba utarakanda subscribe, fata amasegonda make cyane nk'amasegonda 2 umwande subscribe ku YouTube channel yacu, ni kugira ngo n'izindi update zacu tugenda tugutegura umunsi ku wundi utazajya ucikwa. Nta gutinda rero, reka tugere hano mu Mwarimu Sacco. Mu Mwarimu Sacco harimo umwanya, hariyo imyanya 3 hano mu Mwarimu Sacco. Hariyo umwanya wa Legal Affairs Manager hariya mu Mwarimu Sacco. Hariyo umwanya kandi wa Legal Documentation and Compliance Officer, hakabayo n'umwanya wa Director of Legal Compliance. Iyi myanya yose icyo nakubwira ni uko ifite deadline ku itariki 5 z'ukwezi kwa 12. Niba utarumva wagerageza amahirwe, nyabona iyi job update ushobora kuyisanga kuri amarebi.com, ukagerageza amahirwe ukaprayinga, byakunda tugafatanya gushimira Imana. Hari indi myanya kandi n'ubundi tugiye kugarukaho, nkuko nari maze kubikubwira mu kanya. Namaze kukubwira yuko muri Equipe Rwanda naho harimo imyanya inyuranye muri domaine zitandukanye. Muri Equipe Rwanda hari imyanya igera kuri 16. Iyi myanya yose uko ari 16 ifite deadline no ku itariki 25 z'uku kwezi kwa 11. Niba utaragerageza amahirwe, gerageza utusheho dossier yawe wihuse cyane. Hari umwanya wa Managing Director hano mu karere ka Nyamasheke, hari umwanya CPA hari n'ubundi mu turere dutandukanye. Hariyo umwanya Head of Finance, hakaba umwanya wa Managing Director n'ubundi mu karere ka Rusizi, hakaba umwanya wa Head of Finance mu karere ka Rusizi, Head of Operations mu karere ka Rusizi, hakaba umwanya Head of Credit mu karere ka Rutsiro, hakaba Head of Operations mu karere ka Rusizi, hakaba Head of Finance mu karere ka Rutsiro, n'indi myanya inyuranye n'ubundi hariya mu karere ka Rusizi na Rutsiro. Iyo myanya yose uko tuyiteranyije igera ku myanya 16 yose, aho ushobora kugerageza amahirwe. Niba wumva wagerageza amahirwe, nyabona hari kandi n'indi myanya inyuranye. Hari nka Finance, Head of Finance and Administration mu karere ka Nyabihu n'ubundi muri Roma Rwanda. Niba rero wumva wagerageza amahirwe, nyabona gerageza ushireho dossier yawe wihuse cyane, nta gutinda, nta mpamvu yo gutegereza iby'ejo. Kandi niba ari mugenzi wawe ubona ukeneye aya makuru, gerageza umusangiza amakuru bigishyushye, hanyuma ubundi dufatanye gushimira Imana. Twongeye kubasuhuza abakunzi bacu, by'umwihariko bamaze gukanda subscribe, waba udukurikiye uherereye hose hirya no hino ku isi, waba uri mu Rwanda cyangwa se uri mu mahanga. Niba waramaze gukanda subscribe ku channel yacu, twishimira kubana nawe. Nkuko bisanzwe rero, turagarutse muri wa mwanya wacu, turongeye turiteze kunya tukubwire imyanya itandukanye y'akazi. Nyabona ngo ndakubwira ni iri tangazo ushobora kubona wenda wowe utabikeneye, ariko hari mugenzi wawe utaramenya amakuru. Iyo mutanze kumenya amakuru rero, ushobora kumusangiza aya makuru akagerageza amahirwe akaprayinga, byakunda tugashimira Imana. Ushobora kandi kubona imyanya twashize hanze uyu munsi itari muri domaine ya cyangwa itari muri field yawe, wakanda subscribe ku YouTube channel yacu niba ari ubwa mbere, kugira ngo n'izindi job opening cyangwa izindi job update tugenda tuzana umunsi kundi tugenda tugutegurira zitazajya zigucika. Nawe utinda rero, reka duhite dutangirana n'imyanya itandukanye yamaze kujya hanze. Niba ufite gahunda nakubwira ni gerageza uhite waprayinga bigishyushye, kubera ko nta wamenya, ushobora gutegereza ngo urabikora mu kanya, wenda ejo mu gitondo bugaca wagize izindi mpamvu ugashiduka deadline yakugereyeho. Kugira ngo deadline itagufata rero, ndakubwira ni gerageza byuzuye, wenda ushireho dossier yawe wihuse cyane. Reka rero mpere ku myanya itandukanye iri hariya mu Mwarimu Sacco. Mu Mwarimu Sacco harimo imyanya inyuranye ariyo tugiye kugarukaho. Iyo myanya yose ifite deadline kujya ku itariki 5 z'ukwezi kwa 12. Ni imyanya itandukanye rero iri mu Mwarimu Sacco, niyo tugiye guheraho, hanyuma turaza kugaruka no ku yindi myanya iri muri Equipe Rwanda Limited. Naho harimo imyanya inyuranye, hakaba n'indi myanya iri muri Zeniasis, nayo ni imyanya itandukanye, kandi hakaza n'indi myanya nanone turagarukaho iri hariya muri Jari Finance. Ni imyanya inyuranye rero tugiye kugarukaho muri iki kiganiro. Niba utarakanda subscribe, fata amasegonda make cyane nk'amasegonda 2 umwande subscribe ku YouTube channel yacu, ni kugira ngo n'izindi update zacu tugenda tugutegura umunsi ku wundi utazajya ucikwa. Nta gutinda rero, reka tugere hano mu Mwarimu Sacco. Mu Mwarimu Sacco harimo umwanya, hariyo imyanya 3 hano mu Mwarimu Sacco.
hariyo umwanya wa Legal Affairs Manager, hariya mu mwarimu sako hariyo umwanya kandi wa Legal Documentation and Compliance Officer, hakabayo n'umwanya wa Director of Legal Compliance. Iyi myanya yose icyo nakubwira ni uko ifite deadline yo ku itariki 5 z'ukwezi kwa 12. Niba utarumva wagerageza amahirwe nyabona, iyi job update ushobora kuyisanga kuri amarevi.com, ukagerageza amahirwe ukapurayinga, byakunda tugafatanya gushimira Imana. Hari indi myanya kandi n'ubundi tugiye kugarukaho nkuko nari maze kubikubwira mu kanya, namaze kubwira yuko muri Equipe Rwanda naho harimo imyanya inyuranye muri domaine zitandukanye. Muri Equipe Rwanda hari imyanya igera kuri 16. Iyi myanya yose uko ari 16 ifite deadline no ku itariki 25 z'uku kwezi kwa 11. Niba utaragerageza amahirwe, gerageza utusheho dossier yawe wihuse cyane. Hari umwanya wa Managing Director hano mu karere ka Nyamasheke, hari umwanya CPA, hari n'ubundi mu turere dutandukanye, hariyo umwanya Head of Finance, hakaba umwanya wa Managing Director n'ubundi mu karere ka Rusizi, hakaba umwanya wa Head of Finance mu karere ka Rusizi, Head of Operations mu karere ka Rusizi, hakaba umwanya wa Head of Credit mu karere ka Rutsiro, hakaba Head of Operations mu karere ka Rusizi, hakaba Head of Finance mu karere ka Rutsiro, n'indi myanya inyuranye n'ubundi hariya mu karere ka Rusizi na Rutsiro. Iyo myanya yose uko tuyiteranyije igera ku myanya 16 yose, aho ushobora kugerageza amahirwe. Niba wumva wagerageza amahirwe nyabona, hari kandi n'indi myanya inyuranye, hari nka Finance, Head of Finance and Administration yari mu karere ka Nyabihu n'ubundi muri Roma Rwanda. Niba rero wumva wagerageza amahirwe nyabona, gerageza ushireho dossier yawe wihuse cyane, nta gutinda, nta mpamvu yo gutegereza iby'ejo. Kandi niba ari mugenzi wawe ubona ukeneye aya makuru, gerageza umusangiza amakuru bigishyushye, hanyuma ubundi dufatanye gushimira Imana. Twongeye kubasuhuza abakunzi bacu, by'umwihariko bamaze gukanda subscribe, waba udukurikiye uherereye hose hirya no hino ku isi, waba uri mu Rwanda cyangwa se uri mu mahanga. Niba waramaze gukanda subscribe kuri channel yacu, twishimira kubana nawe. Nkuko bisanzwe rero, turagarutse muri wa mwanya wacu, turongeye turiteze kujya tukubwire imyanya itandukanye y'akazi. Nyabona ngo ndakubwira ni iri tangazo ushobora kubona wenda wowe utabikeneye, ariko hari mugenzi wawe utaramenya amakuru. Iyo mutanze kumenya amakuru rero, ushobora kumusangiza aya makuru akagerageza amahirwe akapurayinga, byakunda tugashimira Imana. Ushobora kandi kubona imyanya twashize hanze uyu munsi itari muri domaine ya cyangwa itari muri field yawe, wakanda subscribe ku YouTube channel yacu niba ari ubwa mbere, kugira ngo n'izindi job opening cyangwa izindi job update tugenda tuzana umunsi kundi tugenda tugutegurira zitazajya zigucika. Nawe utinda rero reka duhite dutangirana n'imyanya itandukanye yamaze kujya hanze. Niba ufite gahunda nakubwira ni gerageza uhite applyinga bigishyushye, kubera ko ntawamenya, ushobora gutegereza ngo urabikora mu kanya, wenda ejo mu gitondo bugaca wagize izindi mpamvu ugashiduka deadline yakugereyeho. Kugira ngo deadline itagufata rero, ndakubwira ni gerageza byuzuye, wenda ushireho dossier yawe wihuse cyane. Reka rero mpere ku myanya itandukanye iri hariya mu mwarimu sako. Mu mwarimu sako harimo imyanya inyuranye ariyo tugiye kugarukaho. Iyo myanya yose ifite deadline kugera ku itariki 5 z'ukwezi kwa 12. Ni imyanya itandukanye rero iri mu mwarimu sako, niyo tugiye guheraho, hanyuma turaza kugaruka no ku yindi myanya iri muri Equipe Rwanda Limited. Naho harimo imyanya inyuranye, hakaba n'indi myanya iri muri Zeniasis, nayo ni imyanya itandukanye, kandi hakaza n'indi myanya none turagarukaho iri hariya muri Jari Finance. Ni imyanya inyuranye rero tugiye kugarukaho muri iki kiganiro. Niba utarakanda subscribe, fata amasegonda make cyane, nk'amasegonda 2 umwande subscribe ku YouTube channel yacu, ni kugira ngo n'izindi update zacu tugenda tugutegura umunsi ku wundi utazajya ucikwa. Nta gutinda rero, reka tugere hano mu mwarimu sako. Mu mwarimu sako harimo umwanya, hariyo imyanya 3 hano mu mwarimu sako. Hariyo umwanya wa Legal Affairs Manager hariya mu mwarimu sako, hariyo umwanya kandi wa Legal Documentation and Compliance Officer, hakabayo n'umwanya wa Director of Legal Compliance. Iyi myanya yose icyo nakubwira ni uko ifite deadline yo ku itariki 5 z'ukwezi kwa 12. Niba wumva wagerageza amahirwe nyabona, iyi job update ushobora kuyisanga kuri amarevi.com,
ukagerageza amahirwe ukapurayinga, byakunda tugafatanya gushimira Imana. Hari indi myanya kandi n'ubundi tugiye kugarukaho nk'uko nari maze kubikubwira mu kanya. Nari maze kukubwira yuko muri equipe Rwanda naho harimo imyanya inyuranye muri domaine zitandukanye. Muri equipe Rwanda hari imyanya igera kuri 16. Iyi myanya yose uko ari 16 ifite deadline no ku itariki 25 z'uku kwezi kwa 11. Niba utaragerageza amahirwe, gerageza utusheho dosiye yawe wihuse cyane. Hari umwanya wa managing director hano mu karere ka Nyamasheke, hari umwanya CPA, hari n'ubundi mu turere dutandukanye, hariyo umwanya head of finance, hakaba umwanya wa managing director n'ubundi mu karere ka Rusizi, hakaba umwanya wa head of finance mu karere ka Rusizi, head of operations mu karere ka Rusizi, hakaba umwanya wa head of credit mu karere ka Rutsiro, hakaba head of operations mu karere ka Rusizi, hakaba head of finance mu karere ka Rutsiro, n'indi myanya inyuranye n'ubundi hariya mu karere ka Rusizi na Rutsiro. Iyo myanya yose uko tuyiteranyije igera ku myanya 16 yose aho ushobora kugerageza amahirwe. Niba wumva wagerageza amahirwe nyabona, hari kandi n'indi myanya inyuranye, hari nka finance, head of finance and administration era mu karere ka Nyabihu n'ubundi muri Roma Rwanda. Niba rero wumva wagerageza amahirwe nyabona, gerageza ushireho dosiye yawe wihuse cyane, nta gutinda, nta mpamvu yo gutegereza iby'ejo. Kandi niba ari mugenzi wawe ubona ukeneye aya makuru, gerageza umusangiza amakuru bigishyushye, hanyuma ubundi dufatanye gushimira Imana. Twongeye kubasuhuza abakunzi bacu, by'umwihariko bamaze gukanda subscribe, waba udukurikiye uherereye hose hirya no hino ku isi, waba uri mu Rwanda cyangwa se uri mu mahanga. Niba waramaze gukanda subscribe kuri channel yacu, twishimira kubana nawe. Nkuko bisanzwe rero turagarutse muri wa mwanya wacu, turongeye turiteze kunya tukubwire imyanya itandukanye y'akazi. Nyabona ngo ndakubwira ni iri tangazo ushobora kubona wenda wowe utabikeneye, ariko hari mugenzi wawe utaramenya amakuru. Iyo mutanze kumenya amakuru rero, ushobora kumusangiza aya makuru akagerageza amahirwe akapurayinga, byakunda tugashimira Imana. Ushobora kandi kubona imyanya twashize hanze uyu munsi itari muri domaine ya cyangwa itari muri field yawe, wakanda subscribe ku YouTube channel yacu niba ari ubwa mbere, kugira ngo n'izindi job opening cyangwa izindi job update tugenda tuzana umunsi kundi tugenda tugutegurira zitazajya zigucika. Nawe utinda rero reka duhite dutangirana n'imyanya itandukanye yamaze kujya hanze. Niba ufite gahunda nakubwira ni gerageza uhite applyinga bigishyushye, kubera ko ntawamenya, ushobora gutegereza ngo urabikora mu kanya, wenda ejo mu gitondo bugaca wagize izindi mpamvu ugashiduka deadline yakugereyeho. Kugira ngo deadline itagufata rero, ndakubwira ni gerageza byuzuye, wenda ushireho dosiye yawe wihuse cyane. Reka rero mpere ku myanya itandukanye iri hariya mu Mwarimu Sacco. Mu Mwarimu Sacco harimo imyanya inyuranye ariyo tugiye kugarukaho. Iyo myanya yose ikaba ifite deadline kugera ku itariki 5 z'ukwezi kwa 12. Ni imyanya itandukanye rero iri mu Mwarimu Sacco niyo tugiye guheraho, hanyuma turaza kugaruka no ku yindi myanya iri muri Equipe Rwanda Limited, naho harimo imyanya inyuranye. Hakaba n'indi myanya iri muri Zeniasis, nayo ni imyanya itandukanye, kandi hakaza n'indi myanya none turagarukaho iri hariya muri Jari Finance. Ni imyanya inyuranye rero tugiye kugarukaho muri iki kiganiro. Niba utarakanda subscribe, fata amasegonda make cyane, nk'amasegonda 2 umwande subscribe ku YouTube channel yacu, ni kugira ngo n'izindi update zacu tugenda tugutegura umunsi ku wundi utazajya ucikwa. Nta gutinda rero, reka tugere hano mu Mwarimu Sacco. Mu Mwarimu Sacco harimo umwanya, hariyo imyanya 3 hano mu Mwarimu Sacco. Hariyo umwanya wa Legal Affairs Manager hariya mu Mwarimu Sacco. Hariyo umwanya kandi wa Legal Documentation and Compliance Officer, hakabayo n'umwanya wa Director of Legal Compliance. Iyi myanya yose icyo nakubwira ni uko ifite deadline ku itariki 5 z'ukwezi kwa 12. Niba utarumva wagerageza amahirwe nyabona, iyi job update ushobora kuyisanga kuri amarebi.com, ukagerageza amahirwe ukapurayinga, byakunda tugafatanya gushimira Imana. Hari indi myanya kandi n'ubundi tugiye kugarukaho nkuko nari maze kubikubwira mu kanya. Nari maze kukubwira yuko muri Equipe Rwanda naho harimo imyanya inyuranye muri domaine zitandukanye. Muri Equipe Rwanda hari imyanya igera kuri 16. Iyi myanya yose uko ari 16 ifite deadline no ku itariki 25 z'uku kwezi kwa 11. Niba utaragerageza amahirwe, gerageza utusheho dosiye yawe wihuse cyane. Hari umwanya wa managing director hano mu karere ka Nyamasheke, hari umwanya
CPA hariya n'ubundi mu turere dutandukanye. Hariyo umwanya Head of Finance, hakaba umwanya wa Managing Director n'ubundi mu karere ka Rusizi, hakaba umwanya wa Head of Finance mu karere ka Rusizi, Head of Operations mu karere ka Rusizi, hakaba umwanya wa Head of Credit mu karere ka Rutsiro, hakaba Head of Operations mu karere ka Rusizi, hakaba Head of Finance mu karere ka Rutsiro, n'indi myanya inyuranye n'ubundi hariya mu karere ka Rusizi na Rutsiro. Iyo myanya yose uko tuyiteranyije igera ku myanya 16 yose, aho ushobora kugerageza amahirwe. Niba wumva wagerageza amahirwe nyabona, hari kandi n'indi myanya inyuranye, hari nka Finance, Head of Finance and Administration era mu karere ka Nyabihu n'ubundi muri Roma Rwanda. Niba rero wumva wagerageza amahirwe nyabona, gerageza ushireho dosiye yawe wihuse cyane, nta gutinda, nta mpamvu yo gutegereza iby'ejo. Kandi niba ari mugenzi wawe ubona ukeneye aya makuru, gerageza umusangiza amakuru bigishyushye, hanyuma ubundi dufatanye gushimira Imana. Twongeye kubasuhuza abakunzi bacu, by'umwihariko bamaze gukanda subscribe, waba dukurikiye uherereye hose hirya no hino ku isi, waba uri mu Rwanda cyangwa se uri mu mahanga. Niba waramaze gukanda subscribe kuri channel yacu, twishimira kubana nawe. Nkuko bisanzwe rero, turagarutse muri wa mwanya wacu, turongeye turiteze kujya tukubwire imyanya itandukanye y'akazi. Nyabona ngo ndakubwira ni iri tangazo ushobora kubona wenda wowe utabikeneye, ariko hari mugenzi wawe utaramenya amakuru. Iyo mutanze kumenya amakuru rero, ushobora kumusangiza aya makuru akagerageza amahirwe akaprayinga, byakunda tugashimira Imana. Ushobora kandi kubona imyanya twashize hanze uyu munsi itari muri domaine ya cyangwa itari muri field yawe, wakanda subscribe kuri YouTube channel yacu niba ari ubwa mbere, kugira ngo n'izindi job opening cyangwa se izindi job update tugenda tuzana umunsi kundi tugenda tugutegurira zitazajya zigucika. Nawe utinda rero, reka duhite dutangirana n'imyanya itandukanye yamaze kujya hanze. Niba ufite gahunda nakubwira ni gerageza uhite waprayinga bigishyushye, kubera ko nta wamenya, ushobora gutegereza ngo urabikora mu kanya, wenda ejo mu gitondo bugaca wagize izindi mpamvu ugashiduka deadline yakugereyeho. Kugira ngo deadline itagufata rero, ndakubwira ni gerageza byuzuye, wenda ushireho dosiye yawe wihuse cyane. Reka rero mpere ku myanya itandukanye iri hariya mu Mwarimu Sacco. Mu Mwarimu Sacco harimo imyanya inyuranye ariyo tugiye kugarukaho. Iyo myanya yose ikaba ifite deadline kugera ku itariki 5 z'ukwezi kwa 12. Ni imyanya itandukanye rero iri mu Mwarimu Sacco, niyo tugiye guheraho, hanyuma turaza kugaruka no ku yindi myanya iri muri Equipe Rwanda Limited, naho harimo imyanya inyuranye. Hakaba n'indi myanya iri muri Zeniasis, nayo ni imyanya itandukanye, kandi hakaza n'indi myanya none turagarukaho iri hariya muri Jari Finance. Ni imyanya inyuranye rero tugiye kugarukaho muri iki kiganiro. Niba utarakanda subscribe, fata amasegonda make cyane, nk'amasegonda 2 umwande subscribe kuri YouTube channel yacu, ni kugira ngo n'izindi update zacu tugenda tugutegura umunsi ku wundi utazajya ucikwa. Nta gutinda rero, reka tugere hano mu Mwarimu Sacco. Mu Mwarimu Sacco harimo umwanya, hariyo imyanya 3 hano mu Mwarimu Sacco. Hariyo umwanya wa Legal Affairs Manager hariya mu Mwarimu Sacco. Hariyo umwanya kandi wa Legal Documentation and Compliance Officer, hakabayo n'umwanya wa Director of Legal Compliance. Iyi myanya yose cyo nakubwira nuko ifite deadline ku itariki 5 z'ukwezi kwa 12. Niba utarumva wagerageza amahirwe nyabona, iyi job update ushobora kuyisanga kuri amarebi.com, ukagerageza amahirwe ukaprayinga, byakunda tugafatanya gushimira Imana. Hari indi myanya kandi n'ubundi tugiye kugarukaho, nkuko nari maze kubikubwira mu kanya. Namaze kukubwira yuko muri Equipe Rwanda naho harimo imyanya inyuranye muri domaine zitandukanye. Muri Equipe Rwanda hari imyanya igera kuri 16. Iyi myanya yose uko ari 16 ifite deadline no ku itariki 25 z'uku kwezi kwa 11. Niba utaragerageza amahirwe, gerageza utusheho dosiye yawe wihuse cyane. Hari umwanya wa Managing Director hano mu karere ka Nyamasheke, hari umwanya CPA hariya n'ubundi mu turere dutandukanye. Hariyo umwanya Head of Finance, hakaba umwanya wa Managing Director n'ubundi mu karere ka Rusizi, hakaba umwanya wa Head of Finance mu karere ka Rusizi, Head of Operations mu karere ka Rusizi, hakaba umwanya Head of Credit mu karere ka Rutsiro, hakaba Head of Operations mu karere ka Rusizi, hakaba Head of Finance mu karere ka Rutsiro, n'indi myanya inyuranye n'ubundi hariya mu karere
ka Rusizi na Rutsiro. Iyo myanya yose uko tuyiteranyije igera ku myanya 16 yose aho ushobora kugerageza amahirwe. Niba wumva wagerageza amahirwe nyabona, hari kandi n'indi myanya inyuranye, hari nka Finance, Head of Finance and Administration yari mu karere ka Nyabihu n'ubundi muri Roma Rwanda. Niba rero wumva wagerageza amahirwe nyabona, gerageza ushireho dosiye yawe wihuse cyane, nta gutinda, nta mpamvu yo gutegereza iby'ejo. Kandi niba ari mugenzi wawe ubona ukeneye aya makuru, gerageza umusangiza amakuru bigishyushye, hanyuma ubundi dufatanye gushimira Imana. Twongeye kubasuhuza abakunzi bacu, by'umwihariko bamaze gukanda subscribe, waba udukurikiye uherereye hose hirya no hino ku isi, waba uri mu Rwanda cyangwa se uri mu mahanga. Niba waramaze gukanda subscribe kuri channel yacu, twishimira kubana nawe. Nkuko bisanzwe rero, turagarutse muri wa mwanya wacu, turongeye turiteze kunya tukubwire imyanya itandukanye y'akazi. Nyabona ngo ndakubwira ni iri tangazo ushobora kubona wenda wowe utabikeneye, ariko hari mugenzi wawe utaramenya amakuru. Iyo mutanze kumenya amakuru rero, ushobora kumusangiza aya makuru akagerageza amahirwe akaprayinga, byakunda tugashimira Imana. Ushobora kandi kubona imyanya twashize hanze uyu munsi itari muri domaine ya cyangwa itari muri field yawe, wakanda subscribe ku YouTube channel yacu niba ari ubwa mbere, kugira ngo n'izindi job opening cyangwa izindi job update tugenda tuzana umunsi kundi tugenda tugutegurira zitazajya zigucika. Nawe utinda rero reka duhite dutangirana n'imyanya itandukanye yamaze kujya hanze. Niba ufite gahunda nakubwira ni gerageza uhite waprayinga bigishyushye, kubera ko nta wamenya, ushobora gutegereza ngo urabikora mu kanya, wenda ejo mu gitondo bugaca wagize izindi mpamvu ugashiduka deadline yakugereyeho. Kugira ngo deadline itagufata rero, ndakubwira ni gerageza byuzuye, wenda ushireho dosiye yawe wihuse cyane. Reka rero mpere ku myanya itandukanye iri hariya mu Mwarimu Sacco. Mu Mwarimu Sacco harimo imyanya inyuranye ariyo tugiye kugarukaho. Iyo myanya yose ifite deadline kugera ku itariki 5 z'ukwezi kwa 12. Ni imyanya itandukanye rero iri mu Mwarimu Sacco, niyo tugiye guheraho, hanyuma turaza kugaruka no ku yindi myanya iri muri Equipe Rwanda Limited, naho harimo imyanya inyuranye. Hakaba n'indi myanya iri muri Zeniasis, nayo ni imyanya itandukanye, kandi hakaza n'indi myanya nanone turagarukaho iri hariya muri Jari Finance. Ni imyanya inyuranye rero tugiye kugarukaho muri iki kiganiro. Niba utarakanda subscribe, fata amasegonda make cyane, nk'amasegonda 2 umwande subscribe ku YouTube channel yacu, ni kugira ngo n'izindi update zacu tugenda tugutegura umunsi ku wundi utazajya ucikwa. Nta gutinda rero, reka tugere hano mu Mwarimu Sacco. Mu Mwarimu Sacco harimo umwanya, hariyo imyanya 3 hano mu Mwarimu Sacco. Hariyo umwanya wa Legal Affairs Manager hariya mu Mwarimu Sacco. Hariyo umwanya kandi wa Legal Documentation and Compliance Officer, hakabayo n'umwanya wa Director of Legal Compliance. Iyi myanya yose cyo nakubwira nuko ifite deadline ku itariki 5 z'ukwezi kwa 12. Niba utarumva wagerageza amahirwe nyabona, iyi job update ushobora kuyisanga kuri amarebe.com, ukagerageza amahirwe ukaprayinga, byakunda tugafatanya gushimira Imana. Hari indi myanya kandi n'ubundi tugiye kugarukaho, nkuko nari maze kubikubwira mu kanya. Namaze kubwira yuko muri Equipe Rwanda naho harimo imyanya inyuranye muri domaine zitandukanye. Muri Equipe Rwanda hari imyanya igera kuri 16. Iyi myanya yose uko ari 16 ifite deadline no ku itariki 25 z'uku kwezi kwa 11. Niba utaragerageza amahirwe, gerageza utushireho dosiye yawe wihuse cyane. Hari umwanya wa Managing Director hano mu karere ka Nyamasheke, hari umwanya CPA hari n'ubundi mu turere dutandukanye. Hariyo umwanya Head of Finance, hakaba umwanya wa Managing Director n'ubundi mu karere ka Rusizi, hakaba umwanya wa Head of Finance mu karere ka Rusizi, Head of Operations mu karere ka Rusizi, hakaba umwanya wa Head of Credit mu karere ka Rutsiro, hakaba Head of Operations mu karere ka Rusizi, hakaba Head of Finance mu karere ka Rutsiro, n'indi myanya inyuranye n'ubundi hariya mu karere ka Rusizi na Rutsiro. Iyo myanya yose uko tuyiteranyije igera ku myanya 16 yose aho ushobora kugerageza amahirwe. Niba wumva wagerageza amahirwe nyabona, hari kandi n'indi myanya inyuranye, hari nka Finance, Head of Finance and Administration yari mu karere ka Nyabihu n'ubundi muri Roma Rwanda. Niba rero wumva wagerageza amahirwe nyabona, gerageza ushireho dosiye yawe wihuse cyane, nta gutinda, nta mpamvu yo gutegereza iby'ejo. Kandi niba ari mugenzi wawe ubona ukeneye aya makuru, gerageza umusangiza amakuru bigishyushye, hanyuma ubundi dufatanye gushimira Imana.
Twongeye kubasuhuza abakunzi bacu by'umwihariko bamaze gukanda subscribe, waba udukurikiye uherereye hose hirya no hino ku isi, waba uri mu Rwanda cyangwa se uri mu mahanga. Niba waramaze gukanda subscribe kuri channel yacu, twishimira kubana nawe. Nkuko bisanzwe rero turagarutse muri wa mwanya wacu, turongeye turiteze kujya tukubwire imyanya itandukanye y'akazi. Nyabona nkunda kubwira ni iri tangazo ushobora kubona wenda wowe utabikeneye, ariko hari mugenzi wawe utaramenya amakuru. Iyo mutanze kumenya amakuru rero ushobora kumusangiza aya makuru akagerageza amahirwe akaprayinga, byakunda tugashimira Imana. Ushobora kandi kubona imyanya twashize hanze uyu munsi itari muri domaine ya cyangwa itari muri field yawe. Wakanda subscribe ku YouTube channel yacu niba ari ubwa mbere, kugira ngo n'izindi job opening cyangwa izindi job update tugenda tuzana umunsi kundi tugenda tugutegurira zitazajya zigucika. Nawe utinda rero reka duhite dutangirana n'imyanya itandukanye yamaze kujya hanze. Niba ufite gahunda nakubwira ni gerageza uhite applyinga bigishyushye, kubera ko ntawamenya ushobora gutegereza ngo urabikora mu kanya, wenda ejo mu gitondo bugaca wagize izindi mpamvu ugashiduka deadline yakugereyeho. Kugira ngo deadline itagufata rero ndakubwira ni gerageza byuzuye, wenda ushireho dossier yawe wihuse cyane. Reka rero mpere ku myanya itandukanye iri hariya mu mwarimu sako. Mu mwarimu sako harimo imyanya inyuranye ariyo tugiye kugarukaho. Iyo myanya yose ikaba ifite deadline kugera ku itariki 5 z'ukwezi kwa 12. Ni imyanya itandukanye rero iri mu mwarimu sako niyo tugiye guheraho, hanyuma turaza kugaruka no ku yindi myanya iri muri Equipe Rwanda Limited. Naho harimo imyanya inyuranye, hakaba n'indi myanya iri muri Zeniasis, nayo ni imyanya itandukanye, kandi hakaza n'indi myanya none turagarukaho iri hariya muri Jari Finance. Ni imyanya inyuranye rero tugiye kugarukaho muri iki kiganiro. Niba utarakanda subscribe, fata amasegonda make cyane, nk'amasegonda 2 umwande subscribe ku YouTube channel yacu, ni kugira ngo n'izindi update zacu tugenda tugutegura umunsi ku wundi utazajya ucikwa. Nta gutinda rero reka tugere hano mu mwarimu sako. Mu mwarimu sako harimo umwanya hariyo imyanya 3 hano mu mwarimu sako. Hariyo umwanya wa Legal Affairs Manager hariya mu mwarimu sako. Hariyo umwanya kandi wa Legal Documentation and Compliance Officer, hakabayo n'umwanya wa Director of Legal Compliance. Iyi myanya yose icyo nakubwira nuko ifite deadline ku itariki 5 z'ukwezi kwa 12. Niba utarumva wagerageza amahirwe, nyabona iyi job update ushobora kuyisanga kuri amarebi.com, ukagerageza amahirwe ukaprayinga, byakunda tugafatanya gushimira Imana. Hari indi myanya kandi n'ubundi tugiye kugarukaho, nkuko nari maze kubikubwira mu kanya. Namaze kukubwira yuko muri Equipe Rwanda naho harimo imyanya inyuranye muri domaine zitandukanye. Muri Equipe Rwanda hari imyanya igera kuri 16. Iyi myanya yose uko ari 16 ifite deadline no ku itariki 25 z'uku kwezi kwa 11. Niba utaragerageza amahirwe, gerageza utusheho dossier yawe wihuse cyane. Hari umwanya wa Managing Director hano mu karere ka Nyamasheke. Hari umwanya CPA hari n'ubundi mu turere dutandukanye. Hariyo umwanya Head of Finance, hakaba umwanya wa Managing Director n'ubundi mu karere ka Rusizi, hakaba umwanya wa Head of Finance mu karere ka Rusizi, Head of Operations mu karere ka Rusizi, hakaba umwanya Head of Credit mu karere ka Rutsiro, hakaba Head of Operations mu karere ka Rusizi, hakaba Head of Finance mu karere ka Rutsiro, n'indi myanya inyuranye n'ubundi hariya mu karere ka Rusizi na Rutsiro. Iyo myanya yose uko tuyiteranyije igera ku myanya 16 yose, aho ushobora kugerageza amahirwe. Niba wumva wagerageza amahirwe, nyabona hari kandi n'indi myanya inyuranye. Hari nka Finance, Head of Finance and Administration era mu karere ka Nyabihu, n'ubundi muri Roma Rwanda. Niba rero wumva wagerageza amahirwe, nyabona gerageza ushireho dossier yawe wihuse cyane, nta gutinda, nta mpamvu yo gutegereza iby'ejo. Kandi niba ari mugenzi wawe ubona ukeneye aya makuru, gerageza umusangiza amakuru bigishyushye, hanyuma ubundi dufatanye gushimira Imana. Twongeye kubasuhuza abakunzi bacu by'umwihariko bamaze gukanda subscribe, waba udukurikiye uherereye hose hirya no hino ku isi, waba uri mu Rwanda cyangwa se uri mu mahanga. Niba waramaze gukanda subscribe kuri YouTube channel yacu, twishimira kubana nawe. Nkuko bisanzwe rero turagarutse muri wa mwanya wacu, turongeye turiteze kujya tukubwire
imyanya itandukanye y'akazi, nyabuna ngo ndakubwira ni iri tangazo ushobora kubona wenda wowe utabikeneye ariko hari mugenzi wawe utaramenya amakuru. Niyo mutanze kumenya amakuru rero ushobora kumusangiza aya makuru akagerageza amahirwe akaprayinga, byakunda tugashimira Imana. Ushobora kandi kubona imyanya twashize hanze uyu munsi itari muri domaine ya cyangwa itari muri field yawe, wakanda subscribe ku YouTube channel yacu niba ari ubwa mbere, kugira ngo n'izindi job opening cyangwa izindi job update tugenda tuzana umunsi kundi tugenda tugutegurira zitazajya zigucika. Nawe utinda rero reka duhite dutangirana n'imyanya itandukanye yamaze kujya hanze. Niba ufite gahunda nakubwira ni gerageza uhite waprayinga bigishyushye, kubera ko ntawamenya, ushobora gutegereza ngo urabikora mu kanya, wenda ejo mu gitondo bugaca wagize izindi mpamvu ugashiduka deadline yakugereyeho. Kugira ngo deadline itagufata rero ndakubwira ni gerageza byuzuye, wenda ushireho dossier yawe wihuse cyane. Reka rero mpere ku myanya itandukanye iri hariya mu Mwarimu Sacco. Mu Mwarimu Sacco harimo imyanya inyuranye ariyo tugiye kugarukaho. Iyo myanya yose ikaba ifite deadline kugera ku itariki 5 z'ukwezi kwa 12. Ni imyanya itandukanye rero iri mu Mwarimu Sacco niyo tugiye guheraho, hanyuma turaza kugaruka no ku yindi myanya iri muri Equipe Rwanda Limited, naho harimo imyanya inyuranye. Hakaba n'indi myanya iri muri Zeniasis, nayo ni imyanya itandukanye, kandi hakaza n'indi myanya none turagarukaho iri hariya muri Jari Finance. Ni imyanya inyuranye rero tugiye kugarukaho muri iki kiganiro. Niba utarakanda subscribe, fata amasegonda make cyane, nk'amasegonda 2 umwande subscribe ku YouTube channel yacu, ni kugira ngo n'izindi update zacu tugenda tugutegura umunsi ku wundi utazajya ucikwa. Nta gutinda rero reka tugere hano mu Mwarimu Sacco. Mu Mwarimu Sacco harimo umwanya hariyo imyanya 3 hano mu Mwarimu Sacco. Hariyo umwanya wa Legal Affairs Manager hariya mu Mwarimu Sacco. Hariyo umwanya kandi wa Legal Documentation and Compliance Officer, hakabayo n'umwanya wa Director of Legal Compliance. Iyi myanya yose icyo nakubwira ni uko ifite deadline ku itariki 5 z'ukwezi kwa 12. Niba utarumva wagerageza amahirwe, nyabona iyi job update ushobora kuyisanga kuri amarebi.com, ukagerageza amahirwe ukaprayinga, byakunda tugafatanya gushimira Imana. Hari indi myanya kandi n'ubundi tugiye kugarukaho, nkuko nari maze kubikubwira mu kanya. Namaze kukubwira yuko muri Equipe Rwanda naho harimo imyanya inyuranye muri domaine zitandukanye. Muri Equipe Rwanda hari imyanya igera kuri 16. Iyi myanya yose uko ari 16 ifite deadline no ku itariki 25 z'uku kwezi kwa 11. Niba utaragerageza amahirwe, gerageza utusheho dossier yawe wihuse cyane. Hari umwanya wa Managing Director hano mu karere ka Nyamasheke, hari umwanya CPA hari n'ubundi mu turere dutandukanye. Hariyo umwanya Head of Finance, hakaba umwanya wa Managing Director n'ubundi mu karere ka Rusizi, hakaba umwanya wa Head of Finance mu karere ka Rusizi, Head of Operations mu karere ka Rusizi, hakaba umwanya Head of Credit mu karere ka Rutsiro, hakaba Head of Operations mu karere ka Rusizi, hakaba Head of Finance mu karere ka Rutsiro, n'indi myanya inyuranye n'ubundi hariya mu karere ka Rusizi na Rutsiro. Iyo myanya yose uko tuyiteranyije igera ku myanya 16 yose, aho ushobora kugerageza amahirwe. Niba wumva wagerageza amahirwe, nyabona hari kandi n'indi myanya inyuranye. Hari nka Finance, Head of Finance and Administration era mu karere ka Nyabihu, n'ubundi muri Roma Rwanda. Niba rero wumva wagerageza amahirwe, nyabona gerageza ushireho dossier yawe wihuse cyane, nta gutinda, nta mpamvu yo gutegereza iby'ejo. Kandi niba ari mugenzi wawe ubona ukeneye aya makuru, gerageza umusangiza amakuru bigishyushye, hanyuma ubundi dufatanye gushimira Imana. Twongeye kubasuhuza abakunzi bacu, by'umwihariko bamaze gukanda subscribe, waba udukurikiye uherereye hose hirya no hino ku isi, waba uri mu Rwanda cyangwa se uri mu mahanga. Niba waramaze gukanda subscribe ku YouTube channel yacu, twishimira kubana nawe. Nkuko bisanzwe rero turagarutse muri wa mwanya wacu, turongeye turiteze kujya tukubwire imyanya itandukanye y'akazi. Nyabuna ngo ndakubwira ni iri tangazo ushobora kubona wenda wowe utabikeneye ariko hari mugenzi wawe utaramenya amakuru. Niyo mutanze kumenya amakuru rero ushobora kumusangiza aya makuru akagerageza amahirwe akaprayinga, byakunda tugashimira Imana. Ushobora kandi kubona imyanya twashize hanze uyu munsi itari muri domaine ya cyangwa itari muri field yawe, wakanda subscribe ku YouTube channel yacu niba ari ubwa mbere, kugira ngo n'izindi job opening cyangwa izindi job update tugenda tuzana umunsi kundi tugenda tugutegurira zitazajya zigucika.
nawe utinda rero reka duhite dutangirana n'imyanya itandukanye yamaze kujya hanze. Niba ufite gahunda nakubwira ni gerageza uhite wapurayinga bigishyushye kubera ko ntawamenya, ushobora gutegereza ngo urabikora mu kanya, wenda ejo mu gitondo bugaca wagize izindi mpamvu ugashiduka deadline yakugereyeho. Kugira ngo deadline itagufata rero ndakubwira ni gerageza byibuze wenda ushireho dosiye yawe wihuse cyane. Reka rero mpere ku myanya itandukanye iri hariya mu mwarimu sako. Mu mwarimu sako harimo imyanya inyuranye ariyo tugiye kugarukaho. Iyo myanya yose ikaba ifite deadline kugera ku itariki 5 z'ukwezi kwa 12. Ni imyanya itandukanye rero iri mu mwarimu sako niyo tugiye guheraho, hanyuma turaza kugaruka no ku yindi myanya iri muri Equipe Rwanda Limited, naho harimo imyanya inyuranye. Hakaba n'indi myanya iri muri Zeniasis, nayo ni imyanya itandukanye, kandi hakaza n'indi myanya nanone turagarukaho iri hariya muri Jari Finance. Ni imyanya inyuranye rero tugiye kugarukaho muri iki kiganiro. Niba utarakanda subscribe, fata amasegonda make cyane nk'amasegonda 2 umwande subscribe ku YouTube channel yacu, ni kugira ngo n'izindi update zacu tugenda tugutegura umunsi ku wundi utazajya ucikwa. Nta gutinda rero reka tugere hano mu mwarimu sako. Mu mwarimu sako harimo umwanya hariyo imyanya 3 hano mu mwarimu sako. Hariyo umwanya wa Legal Affairs Manager hariya mu mwarimu sako. Hariyo umwanya kandi wa Legal Documentation and Compliance Officer, hakabayo n'umwanya wa Director of Legal Compliance. Iyi myanya yose cyo nakubwira nuko ifite deadline ku itariki 5 z'ukwezi kwa 12. Niba utarumva wagerageza amahirwe nyabona, iyi job update ushobora kuyisanga kuri amarebi.com, ukagerageza amahirwe ukapurayinga, byakunda tugafatanya gushimira Imana. Hari indi myanya kandi n'ubundi tugiye kugarukaho nkuko nari maze kubikubwira mu kanya. Namaze kukubwira yuko muri Equipe Rwanda naho harimo imyanya inyuranye muri domaine zitandukanye. Muri Equipe Rwanda hari imyanya igera kuri 16. Iyi myanya yose uko ari 16 ifite deadline no ku itariki 25 z'uku kwezi kwa 11. Niba utaragerageza amahirwe, gerageza utusheho dosiye yawe wihuse cyane. Hari umwanya wa Managing Director hano mu karere ka Nyamasheke. Hari umwanya CPA hari n'ubundi mu turere dutandukanye. Hariyo umwanya Head of Finance, hakaba umwanya wa Managing Director n'ubundi mu karere ka Rusizi. Hakaba umwanya wa Head of Finance mu karere ka Rusizi, Head of Operations mu karere ka Rusizi. Hakaba umwanya Head of Credit mu karere ka Rutsiro. Hakaba Head of Operations mu karere ka Rusizi. Hakaba Head of Finance mu karere ka Rutsiro. N'indi myanya inyuranye n'ubundi hariya mu karere ka Rusizi na Rutsiro. Iyo myanya yose uko tuyiteranyije igera ku myanya 16 yose, aho ushobora kugerageza amahirwe. Niba wumva wagerageza amahirwe nyabona, hari kandi n'indi myanya inyuranye. Hari nka Finance, Head of Finance and Administration mu karere ka Nyabihu n'ubundi muri Roma Rwanda. Niba rero wumva wagerageza amahirwe nyabona, gerageza ushireho dosiye yawe wihuse cyane, nta gutinda, nta mpamvu yo gutegereza iby'ejo. Kandi niba ari mugenzi wawe ubona ukeneye aya makuru, gerageza umusangiza amakuru bigishyushye, hanyuma ubundi dufatanye gushimira Imana. Twongeye kubasuhuza abakunzi bacu, by'umwihariko bamaze gukanda subscribe, waba udukurikiye uherereye hose hirya no hino ku isi, waba uri mu Rwanda cyangwa se uri mu mahanga. Niba waramaze gukanda subscribe ku channel yacu, twishimira kubana nawe. Nkuko bisanzwe rero turagarutse muri wa mwanya wacu, turongeye turiteze kunya tukubwire imyanya itandukanye y'akazi. Nyabona ngo ndakubwira ni iri tangazo ushobora kubona wenda wowe utabikeneye, ariko hari mugenzi wawe utaramenya amakuru. Iyo mutanze kumenya amakuru rero ushobora kumusangiza aya makuru, akagerageza amahirwe akapurayinga, byakunda tugashimira Imana. Ushobora kandi kubona imyanya twashize hanze uyu munsi itari muri domaine ya cyangwa itari muri field yawe, wakanda subscribe ku YouTube channel yacu niba ari ubwa mbere, kugira ngo n'izindi job opening cyangwa izindi job update tugenda tuzana umunsi kundi tugenda tugutegurira zitazajya zigucika. Nawe utinda rero reka duhite dutangirana n'imyanya itandukanye yamaze kujya hanze. Niba ufite gahunda nakubwira ni gerageza uhite wapurayinga bigishyushye kubera ko ntawamenya, ushobora gutegereza ngo urabikora mu kanya, wenda ejo mu gitondo bugaca wagize izindi mpamvu ugashiduka deadline yakugereyeho. Kugira ngo deadline itagufata rero ndakubwira ni gerageza byibuze wenda ushireho dosiye yawe wihuse cyane. Reka rero mpere ku myanya itandukanye iri hariya mu mwarimu sako. Mu mwarimu sako harimo imyanya inyuranye ariyo tugiye kugarukaho. Iyo myanya yose ifite deadline kugera ku itariki 5 z'ukwezi kwa 10.
n'abiri. Ni imyanya itandukanye rero irimo umwarimu sako niyo tugiye guheraho, hanyuma turaza kugaruka no ku yindi myanya iri muri Equipe Rwanda Limited, naho harimo imyanya inyuranye, hakaba n'indi myanya iri muri Zeniasis, nayo ni imyanya itandukanye, kandi hakaza n'indi myanya nanone turagarukaho iri hariya muri Jari Finance. Ni imyanya inyuranye rero tugiye kugarukaho muri iki kiganiro. Niba utarakanda subscribe, fata amasegonda make cyane nk'amasegonda 2 umwande subscribe ku YouTube channel yacu, ni kugira ngo n'izindi update zacu tugenda tugutegura umunsi ku wundi utazajya ucikwa. Nta gutinda rero, reka tugere hano mu mwarimu sako. Umwarimu sako harimo umwanya hariyo imyanya 3 hano mu mwarimu sako. Hariyo umwanya wa Legal Affairs Manager hariya mu mwarimu sako. Hariyo umwanya kandi wa Legal Documentation and Compliance Officer, hakabayo n'umwanya wa Director of Legal Compliance. Iyi myanya yose cyo nakubwira nuko ifite deadline ku itariki 5 z'ukwezi kwa 12. Niba umva wagerageza amahirwe nyabona, iyi job update ushobora kuyisanga kuri amarebi.com, ukagerageza amahirwe ukaprayinga, byakunda tugafatanya gushimira Imana. Hari indi myanya kandi n'ubundi tugiye kugarukaho, nkuko nari maze kubikubwira mu kanya. Namaze kubwira yuko muri Equipe Rwanda naho harimo imyanya inyuranye muri domaine zitandukanye. Muri Equipe Rwanda hari imyanya igera kuri 16. Iyi myanya yose uko ari 16 ifite deadline no ku itariki 25 z'uku kwezi kwa 11. Niba utaragerageza amahirwe, gerageza utusheho dossier yawe wihuze cyane. Hari umwanya wa Managing Director hano mu karere ka Nyamasheke, hari umwanya CPA hari n'ubundi mu turere dutandukanye. Hariyo umwanya Head of Finance, hakaba umwanya wa Managing Director n'ubundi mu karere ka Rusizi, hakaba umwanya wa Head of Finance mu karere ka Rusizi, Head of Operations mu karere ka Rusizi, hakaba umwanya wa Head of Credit mu karere ka Rutsiro, hakaba Head of Operations mu karere ka Rusizi, hakaba Head of Finance mu karere ka Rutsiro, n'indi myanya inyuranye n'ubundi hariya mu karere ka Rusizi na Rutsiro. Iyo myanya yose uko tuyiteranyije igera ku myanya 16 yose, aho ushobora kugerageza amahirwe. Niba wumva wagerageza amahirwe nyabona, hari kandi n'indi myanya inyuranye, hari nka Finance, Head of Finance and Administration mu karere ka Nyabihu n'ubundi muri Roma Rwanda. Niba rero wumva wagerageza amahirwe nyabona, gerageza ushireho dossier yawe wihuse cyane, nta gutinda, nta mpamvu yo gutegereza ibyesho. Kandi niba ari mugenzi wawe ubona ukeneye aya makuru, gerageza umusangiza amakuru bigishyushye, hanyuma ubundi dufatanye gushimira Imana. Twongeye kubasuhuza abakunzi bacu, by'umwihariko bamaze gukanda subscribe, waba udukurikiye uherereye hose hirya no hino ku isi, waba uri mu Rwanda cyangwa se uri mu mahanga. Niba waramaze gukanda subscribe kuri channel yacu, twishimira kubana nawe. Nkuko bisanzwe rero, turagarutse muri wa mwanya wacu, turongeye turiteze kunya tukubwire imyanya itandukanye y'akazi. Nyabona nkunda kubwira ni iri tangazo ushobora kubona wenda wowe utabikeneye, ariko hari mugenzi wawe utaramenya amakuru. Iyo mutanze kumenya amakuru rero, ushobora kumusangiza aya makuru akagerageza amahirwe akaprayinga, byakunda tugashimira Imana. Ushobora kandi kubona imyanya twashize hanze uyu munsi itari muri domaine ya cyangwa itari muri field yawe, wakanda subscribe ku YouTube channel yacu niba ari ubwa mbere, kugira ngo n'izindi job opening cyangwa izindi job update tugenda tuzana umunsi kundi tugenda tugutegurira zitazajya zigucika. Nawe utinda rero, reka duhite dutangirana n'imyanya itandukanye yamaze kujya hanze. Niba ufite gahunda nakubwira ni gerageza uhite waprayinga bigishyushye, kubera ko ntawamenya, ushobora gutegereza ngo urabikora mu kanya, wenda ejo mu gitondo bugaca wagize izindi mpamvu ugashituka deadline yakugereyeho. Kugira ngo deadline itagufata rero, ndakubwira ni gerageza byuzuye, wenda ushireho dossier yawe wihuse cyane. Reka rero mpere ku myanya itandukanye iri hariya mu mwarimu sako. Mu mwarimu sako harimo imyanya inyuranye ariyo tugiye kugarukaho. Iyo myanya yose ifite deadline kugera ku itariki 5 z'ukwezi kwa 12. Ni imyanya itandukanye rero iri mu mwarimu sako niyo tugiye guheraho, hanyuma turaza kugaruka no ku yindi myanya iri muri Equipe Rwanda Limited, naho harimo imyanya inyuranye, hakaba n'indi myanya iri muri Zeniasis, nayo ni imyanya itandukanye, kandi hakaza n'indi myanya nanone turagarukaho iri hariya muri Jari Finance. Ni imyanya inyuranye rero tugiye kugarukaho muri iki kiganiro. Niba utarakanda subscribe, fata amasegonda make cyane nk'amasegonda 2 umwande subscribe ku YouTube channel yacu, ni
kugira ngo n'izindi update zacu tugenda tugutegura umunsi ku wundi utazajya ucikwa. Nta gutinda rero, reka tugere hano mu Mwarimu Sacco. Mu Mwarimu Sacco harimo umwanya, hariyo imyanya itatu hano mu Mwarimu Sacco. Hariyo umwanya wa Legal Affairs Manager hariya mu Mwarimu Sacco. Hariyo umwanya kandi wa Legal Documentation and Compliance Officer, hakabayo n'umwanya wa Director of Legal Compliance. Iyi myanya yose icyo nakubwira ni uko ifite deadline yo ku itariki 5 z'ukwezi kwa 12. Niba utarumva wagerageza amahirwe nyabona, iyi job update ushobora kuyisanga kuri amarebi.com, ukagerageza amahirwe ukapurayinga, byakunda tugafatanya gushimira Imana. Hari indi myanya kandi n'ubundi tugiye kugarukaho nkuko nari maze kubikubwira mu kanya. Namaze kukubwira yuko muri Equipe Rwanda naho harimo imyanya inyuranye muri domaine zitandukanye. Muri Equipe Rwanda hari imyanya igera kuri 16. Iyi myanya yose uko ari 16 ifite deadline no ku itariki 25 z'uku kwezi kwa 11. Niba utaragerageza amahirwe, gerageza utusheho dossier yawe wihuse cyane. Hari umwanya wa Managing Director hano mu karere ka Nyamasheke, hari umwanya CPA hari n'ubundi mu turere dutandukanye. Hariyo umwanya Head of Finance, hakaba umwanya wa Managing Director n'ubundi mu karere ka Rusizi, hakaba umwanya wa Head of Finance mu karere ka Rusizi, Head of Operations mu karere ka Rusizi, hakaba umwanya Head of Credit mu karere ka Rutsiro, hakaba Head of Operations mu karere ka Rusizi, hakaba Head of Finance mu karere ka Rutsiro, n'indi myanya inyuranye n'ubundi hariya mu karere ka Rusizi na Rutsiro. Iyo myanya yose uko tuyiteranyije igera ku myanya 16 yose, aho ushobora kugerageza amahirwe. Niba wumva wagerageza amahirwe nyabona, hari kandi n'indi myanya inyuranye, hari nka Finance, Head of Finance and Administration era mu karere ka Nyabihu n'ubundi muri Roma Rwanda. Niba rero wumva wagerageza amahirwe nyabona, gerageza ushireho dossier yawe wihuse cyane, nta gutinda, nta mpamvu yo gutegereza iby'ejo. Kandi niba ari mugenzi wawe ubona ukeneye aya makuru, gerageza umusangiza amakuru bigishyushye, hanyuma ubundi dufatanye gushimira Imana. Twongeye kubasuhuza abakunzi bacu, by'umwihariko bamaze gukanda subscribe, waba udukurikiye uherereye hose hirya no hino ku isi, waba uri mu Rwanda cyangwa se uri mu mahanga. Niba waramaze gukanda subscribe kuri channel yacu, twishimira kubana nawe. Nkuko bisanzwe rero, turagarutse muri wa mwanya wacu, turongeye turiteze kunya tukubwire imyanya itandukanye y'akazi. Nyabona ngo ndakubwira ni iri tangazo ushobora kubona wenda wowe utabikeneye, ariko hari mugenzi wawe utaramenya amakuru. Niba mutanze kumenya amakuru rero, ushobora kumusangiza aya makuru akagerageza amahirwe akapurayinga, byakunda tugashimira Imana. Ushobora kandi kubona imyanya twashize hanze uyu munsi itari muri domaine ya cyangwa itari muri field yawe, wakanda subscribe ku YouTube channel yacu niba ari ubwa mbere, kugira ngo n'izindi job opening cyangwa izindi job update tugenda tuzana umunsi ku wundi tugenda tugutegurira zitazajya zigucika. Nawe utinda rero, reka duhite dutangirana n'imyanya itandukanye yamaze kujya hanze. Niba ufite gahunda nakubwira ni gerageza uhite applyinga bigishyushye, kubera ko ntawamenya, ushobora gutegereza ngo urabikora mu kanya, wenda ejo mu gitondo bugaca wagize izindi mpamvu ugashiduka deadline yakugereyeho. Kugira ngo deadline itagufata rero, ndakubwira ni gerageza byuzuye, wenda ushireho dossier yawe wihuse cyane. Reka rero mpere ku myanya itandukanye iri hariya mu Mwarimu Sacco. Mu Mwarimu Sacco harimo imyanya inyuranye ariyo tugiye kugarukaho. Iyo myanya yose ifite deadline kugera ku itariki 5 z'ukwezi kwa 12. Ni imyanya itandukanye rero iri mu Mwarimu Sacco, niyo tugiye guheraho, hanyuma turaza kugaruka no ku yindi myanya iri muri Equipe Rwanda Limited. Naho harimo imyanya inyuranye, hakaba n'indi myanya iri muri Zeniasis, nayo ni imyanya itandukanye, kandi hakaza n'indi myanya none turagarukaho iri hariya muri Jari Finance. Ni imyanya inyuranye rero tugiye kugarukaho muri iki kiganiro. Niba utarakanda subscribe, fata amasegonda make cyane, nk'amasegonda 2 umwande subscribe ku YouTube channel yacu, ni kugira ngo n'izindi update zacu tugenda tugutegura umunsi ku wundi utazajya ucikwa. Nta gutinda rero, reka tugere hano mu Mwarimu Sacco. Mu Mwarimu Sacco harimo umwanya, hariyo imyanya itatu hano mu Mwarimu Sacco. Hariyo umwanya wa Legal Affairs Manager,
hariya mu mwarimu sako hariyo umwanya kandi wa legal documentation and compliance officer, hakabayo n'umwanya wa director of legal compliance. Iyi myanya yose icyo nakubwira ni uko ifite deadline yo ku itariki 5 z'ukwezi kwa 12. Niba utarumva wagerageza amahirwe nyabona, iyi job update ushobora kuyisanga kuri amarebi.com, ukagerageza amahirwe ukaprayinga, byakunda tugafatanya gushimira Imana. Hari indi myanya kandi n'ubundi tugiye kugarukaho nkuko nari maze kubikubwira mu kanya, nari maze kubwira yuko muri equipe Rwanda naho harimo imyanya inyuranye muri domaine zitandukanye. Muri equipe Rwanda hari imyanya igera kuri 16. Iyi myanya yose uko ari 16 ifite deadline no ku itariki 25 z'uku kwezi kwa 11. Niba utaragerageza amahirwe, gerageza utusheho dossier yawe wihuse cyane. Hari umwanya wa managing director hano mu karere ka Nyamasheke, hari umwanya CPA, hari n'ubundi mu turere dutandukanye, hariyo umwanya head of finance, hakaba umwanya wa managing director n'ubundi mu karere ka Rusizi, hakaba umwanya wa head of finance mu karere ka Rusizi, head of operations mu karere ka Rusizi, hakaba umwanya head of credit mu karere ka Rutsiro, hakaba head of operations mu karere ka Rusizi, hakaba head of finance mu karere ka Rutsiro, n'indi myanya inyuranye n'ubundi hariya mu karere ka Rusizi na Rutsiro. Iyo myanya yose uko tuyiteranyije igera ku myanya 16 yose, aho ushobora kugerageza amahirwe. Niba wumva wagerageza amahirwe nyabona, hari kandi n'indi myanya inyuranye, hari nka finance, head of finance and administration era mu karere ka Nyabihu n'ubundi muri Roma Rwanda. Niba rero wumva wagerageza amahirwe nyabona, gerageza ushireho dossier yawe wihuse cyane, nta gutinda, nta mpamvu yo gutegereza iby'ejo. Kandi niba ari mugenzi wawe ubona ukeneye aya makuru, gerageza umusangiza amakuru bigishyushye, hanyuma ubundi dufatanye gushimira Imana. Twongeye kubasuhuza abakunzi bacu, by'umwihariko bamaze gukanda subscribe, waba dukurikiye uherereye hose hirya no hino ku isi, waba uri mu Rwanda cyangwa se uri mu mahanga. Niba waramaze gukanda subscribe kuri channel yacu, twishimira kubana nawe. Nkuko bisanzwe rero, turagarutse muri wa mwanya wacu, turongeye turiteze kunya tukubwire imyanya itandukanye y'akazi. Nyabona ngo ndakubwira ni iri tangazo ushobora kubona wenda wowe utabikeneye, ariko hari mugenzi wawe utaramenya amakuru. Iyo mutanze kumenya amakuru rero, ushobora kumusangiza aya makuru akagerageza amahirwe akaprayinga, byakunda tugashimira Imana. Ushobora kandi kubona imyanya twashize hanze uyu munsi itari muri domaine ya cyangwa itari muri field yawe, wakanda subscribe kuri YouTube channel yacu niba ari ubwa mbere, kugira ngo n'izindi job opening cyangwa se izindi job update tugenda tuzana umunsi kundi tugenda tugutegurira zitazajya zigucika. Nawe utinda rero reka duhite dutangirana n'imyanya itandukanye yamaze kujya hanze. Niba ufite gahunda nakubwira ni gerageza uhite waprayinga bigishyushye, kubera ko nta wamenya, ushobora gutegereza ngo urabikora mu kanya, wenda ejo mu gitondo bugaca wagize izindi mpamvu ugashiduka deadline yakugereyeho. Kugira ngo deadline itagufata rero, ndakubwira ni gerageza byuzuye, wenda ushireho dossier yawe wihuse cyane. Reka rero mpere ku myanya itandukanye iri hariya mu mwarimu sako. Mu mwarimu sako harimo imyanya inyuranye ariyo tugiye kugarukaho. Iyo myanya yose ifite deadline kujya ku itariki 5 z'ukwezi kwa 12. Ni imyanya itandukanye rero iri mu mwarimu sako, niyo tugiye guheraho, hanyuma turaza kugaruka no ku yindi myanya iri muri equipe Rwanda Limited, naho harimo imyanya inyuranye. Hakaba n'indi myanya iri muri Zeniasis, nayo ni imyanya itandukanye, kandi hakaza n'indi myanya none turagarukaho iri hariya muri Jari Finance. Ni imyanya inyuranye rero tugiye kugarukaho muri iki kiganiro. Niba utarakanda subscribe, fata amasegonda make cyane, nk'amasegonda 2 umwande subscribe kuri YouTube channel yacu, ni kugira ngo n'izindi update zacu tugenda tugutegura umunsi ku wundi utazajya ucikwa. Nta gutinda rero, reka tugere hano mu mwarimu sako. Mu mwarimu sako harimo umwanya, hariyo imyanya 3 hano mu mwarimu sako. Hariyo umwanya wa legal affairs manager hariya mu mwarimu sako. Hariyo umwanya kandi wa legal documentation and compliance officer, hakabayo n'umwanya wa director of legal compliance. Iyi myanya yose icyo nakubwira ni uko ifite deadline yo ku itariki 5 z'ukwezi kwa 12. Niba utarumva wagerageza amahirwe nyabona, iyi job update ushobora kuyisanga kuri amarebi.com, ukagerageza amahirwe ukaprayinga, byakunda tugafatanya gushimira Imana. Hari indi myanya kandi n'ubundi tugiye kugarukaho
nk'uko nari maze kubikubwira mu kanya, nari maze kukubwira yuko muri equipe Rwanda naho harimo imyanya inyuranye muri domaine zitandukanye. Muri equipe Rwanda hari imyanya igera kuri 16. Iyi myanya yose uko ari 16 ifite deadline no ku itariki 25 z'uku kwezi kwa 11. Niba utaragerageza amahirwe, gerageza utusheho dossier yawe wihuse cyane. Hari umwanya wa managing director hano mu karere ka Nyamasheke, hari umwanya CPA, hari n'ubundi mu turere dutandukanye, hariyo umwanya head of finance, hakaba umwanya wa managing director n'ubundi mu karere ka Rusizi, hakaba umwanya wa head of finance mu karere ka Rusizi, head of operations mu karere ka Rusizi, hakaba umwanya head of credit mu karere ka Rutsiro, hakaba head of operations mu karere ka Rusizi, hakaba head of finance mu karere ka Rutsiro, n'indi myanya inyuranye n'ubundi hariya mu karere ka Rusizi na Rutsiro. Iyo myanya yose uko tuyiteranyije igera ku myanya 16 yose aho ushobora kugerageza amahirwe. Niba wumva wagerageza amahirwe nyabona, hari kandi n'indi myanya inyuranye, hari nka finance, head of finance and administration mu karere ka Nyabihu n'ubundi muri Roma Rwanda. Niba rero wumva wagerageza amahirwe nyabona, gerageza ushireho dossier yawe wihuse cyane, nta gutinda, nta mpamvu yo gutegereza iby'ejo. Kandi niba ari mugenzi wawe ubona ukeneye aya makuru, gerageza umusangiza amakuru bigishyushye, hanyuma ubundi dufatanye gushimira Imana. Twongeye kubasuhuza abakunzi bacu, by'umwihariko bamaze gukanda subscribe, waba udukurikiye uherereye hose hirya no hino ku isi, waba uri mu Rwanda cyangwa se uri mu mahanga. Niba waramaze gukanda subscribe kuri channel yacu, twishimira kubana nawe. Nkuko bisanzwe rero, turagarutse muri wa mwanya wacu, turongeye turiteze kujya tukubwire imyanya itandukanye y'akazi. Nyabona ngo ndakubwira ni iri tangazo ushobora kubona wenda wowe utabikeneye, ariko hari mugenzi wawe utaramenya amakuru. Niba mutanze kumenya amakuru rero, ushobora kumusangiza aya makuru akagerageza amahirwe akaprayinga, byakunda tugashimira Imana. Ushobora kandi kubona imyanya twashize hanze uyu munsi itari muri domaine ya cyangwa itari muri field yawe, wakanda subscribe kuri YouTube channel yacu niba ari ubwa mbere, kugira ngo n'izindi job opening cyangwa izindi job update tugenda tuzana umunsi kundi tugenda tugutegurira zitazajya zigucika. Nawe utinda rero reka duhite dutangirana n'imyanya itandukanye yamaze kujya hanze. Niba ufite gahunda nakubwira ni gerageza uhite waprayinga bigishyushye, kubera ko nta wamenya, ushobora gutegereza ngo urabikora mu kanya, wenda ejo mu gitondo bugaca wagize izindi mpamvu ugashiduka deadline yakugereyeho. Kugira ngo deadline itagufata rero, ndakubwira ni gerageza byuzuye, wenda ushireho dossier yawe wihuse cyane. Reka rero mpere ku myanya itandukanye iri hariya mu Mwarimu Sacco. Mu Mwarimu Sacco harimo imyanya inyuranye ariyo tugiye kugarukaho. Iyo myanya yose ifite deadline kugera ku itariki 5 z'ukwezi kwa 12. Ni imyanya itandukanye rero iri mu Mwarimu Sacco, niyo tugiye guheraho, hanyuma turaza kugaruka no ku yindi myanya iri muri equipe Rwanda Limited, naho harimo imyanya inyuranye. Hakaba n'indi myanya iri muri Zeniasis, nayo ni imyanya itandukanye, kandi hakaza n'indi myanya none turagarukaho iri hariya muri Jari Finance. Ni imyanya inyuranye rero tugiye kugarukaho muri iki kiganiro. Niba utarakanda subscribe, fata amasegonda make cyane, nk'amasegonda 2 umwande subscribe kuri YouTube channel yacu, ni kugira ngo n'izindi update zacu tugenda tugutegura umunsi ku wundi utazajya ucikwa. Nta gutinda rero, reka tugere hano mu Mwarimu Sacco. Mu Mwarimu Sacco harimo umwanya, hariyo imyanya 3 hano mu Mwarimu Sacco. Hariyo umwanya wa Legal Affairs Manager hariya mu Mwarimu Sacco. Hariyo umwanya kandi wa Legal Documentation and Compliance Officer, hakabayo n'umwanya wa Director of Legal Compliance. Iyi myanya yose cyo nakubwira nuko ifite deadline ku itariki 5 z'ukwezi kwa 12. Niba utarumva wagerageza amahirwe nyabona, iyi job update ushobora kuyisanga kuri amarebe.com, ukagerageza amahirwe ukaprayinga, byakunda tugafatanya gushimira Imana. Hari indi myanya kandi n'ubundi tugiye kugarukaho, nkuko nari maze kubikubwira mu kanya. Nari maze kukubwira yuko muri equipe Rwanda naho harimo imyanya inyuranye muri domaine zitandukanye. Muri equipe Rwanda hari imyanya igera kuri 16. Iyi myanya yose uko ari 16 ifite deadline no ku itariki 25 z'uku kwezi kwa 11. Niba utaragerageza amahirwe, gerageza utusheho dossier yawe wihuse cyane. Hari umwanya wa managing director hano mu karere ka Nyamasheke, hari umwanya CPA,
hariya n'ubundi mu turere dutandukanye. Hariyo umwanya head of finance, hakaba umwanya wa managing director n'ubundi mu karere ka Rusizi, hakaba umwanya wa head of finance mu karere ka Rusizi, head of operations mu karere ka Rusizi, hakaba umwanya wa head of credit mu karere ka Rutsiro, hakaba head of operations mu karere ka Rusizi, hakaba head of finance mu karere ka Rutsiro, n'indi myanya inyuranye n'ubundi hariya mu karere ka Rusizi na Rutsiro. Iyo myanya yose uko tuyiteranyije igera ku myanya 16 yose, aho ushobora kugerageza amahirwe. Niba wumva wagerageza amahirwe nyabona, hari kandi n'indi myanya inyuranye, hari nka finance, head of finance and administration yari mu karere ka Nyabihu n'ubundi muri Roma Rwanda. Niba rero wumva wagerageza amahirwe nyabona, gerageza ushireho dosiye yawe wihuse cyane, nta gutinda, nta mpamvu yo gutegereza iby'ejo. Kandi niba ari mugenzi wawe ubona ukeneye aya makuru, gerageza umusangiza amakuru bigishyushye, hanyuma ubundi dufatanye gushimira Imana. Twongeye kubasuhuza abakunzi bacu, by'umwihariko bamaze gukanda subscribe, waba udukurikiye uherereye hose hirya no hino ku isi, waba uri mu Rwanda cyangwa se uri mu mahanga. Niba waramaze gukanda subscribe kuri channel yacu, twishimira kubana nawe. Nkuko bisanzwe rero, turagarutse muri wa mwanya wacu, turongeye turiteze kunya tukubwire imyanya itandukanye y'akazi. Nyabona nkunda kubwira ni iri tangazo ushobora kubona wenda wowe utabikeneye, ariko hari mugenzi wawe utaramenya amakuru. Iyo mutanze kumenya amakuru rero, ushobora kumusangiza aya makuru akagerageza amahirwe akaprayinga, byakunda tugashimira Imana. Ushobora kandi kubona imyanya twashize hanze uyu munsi itari muri domaine ya cyangwa itari muri field yawe, wakanda subscribe ku YouTube channel yacu niba ari ubwa mbere, kugira ngo n'izindi job opening cyangwa izindi job update tugenda tuzana umunsi kundi tugenda tugutegurira zitazajya zigucika. Nawe utinda rero reka duhite dutangirana n'imyanya itandukanye yamaze kujya hanze. Niba ufite gahunda nakubwira ni gerageza uhite applyinga bigishyushye, kubera ko ntawamenya, ushobora gutegereza ngo urabikora mu kanya, wenda ejo mu gitondo bugaca wagize izindi mpamvu ugashiduka deadline yakugereyeho. Kugira ngo deadline itagufata rero, ndakubwira ni gerageza byuzuye, wenda ushireho dosiye yawe wihuse cyane. Reka rero mpere ku myanya itandukanye iri hariya mu mwarimu sako. Mu mwarimu sako harimo imyanya inyuranye ariyo tugiye kugarukaho. Iyo myanya yose ikaba ifite deadline kugera ku itariki 5 z'ukwezi kwa 12. Ni imyanya itandukanye rero iri mu mwarimu sako, niyo tugiye guheraho, hanyuma turaza kugaruka no ku yindi myanya iri muri Equipe Rwanda Limited. Naho harimo imyanya inyuranye, hakaba n'indi myanya iri muri Zeniasis, nayo ni imyanya itandukanye, kandi hakaza n'indi myanya nayo turagarukaho iri hariya muri Jari Finance. Ni imyanya inyuranye rero tugiye kugarukaho muri iki kiganiro. Niba utarakanda subscribe, fata amasegonda make cyane, nk'amasegonda 2 umwande subscribe ku YouTube channel yacu, ni kugira ngo n'izindi update zacu tugenda tugutegura umunsi ku wundi utazajya ucikwa. Nta gutinda rero, reka tugere hano mu mwarimu sako. Mu mwarimu sako harimo umwanya, hariyo imyanya 3 hano mu mwarimu sako. Hariyo umwanya wa Legal Affairs Manager hariya mu mwarimu sako. Hariyo umwanya kandi wa Legal Documentation and Compliance Officer, hakabayo n'umwanya wa Director of Legal Compliance. Iyi myanya yose icyo nakubwira uko ifite deadline ku itariki 5 z'ukwezi kwa 12. Niba utarumva wagerageza amahirwe nyabona, iyi job update ushobora kuyisanga kuri amarebi.com, ukagerageza amahirwe ukaprayinga, byakunda tugafatanya gushimira Imana. Hari indi myanya kandi n'ubundi tugiye kugarukaho, nkuko nari maze kubwira mu kanya. Namaze kubwira yuko muri Equipe Rwanda naho harimo imyanya inyuranye muri domaine zitandukanye. Muri Equipe Rwanda hari imyanya igera kuri 16. Iyi myanya yose uko 16 ifite deadline no ku itariki 25 z'uku kwezi kwa 11. Niba utaragerageza amahirwe, gerageza utushireho dosiye yawe wihuse cyane. Hari umwanya wa Managing Director hano mu karere ka Nyamasheke, hari umwanya CPA hari n'ubundi mu turere dutandukanye. Hariyo umwanya Head of Finance, hakaba umwanya wa Managing Director n'ubundi mu karere ka Rusizi, hakaba umwanya wa Head of Finance mu karere ka Rusizi, Head of Operations mu karere ka Rusizi, hakaba umwanya wa Head of Credit mu karere ka Rutsiro, hakaba Head of Operations mu karere ka Rusizi, hakaba Head of Finance mu karere ka Rutsiro, n'indi myanya inyuranye n'ubundi hariya mu karere
Karusizi na Rutsiro. Iyo myanya yose uko tuyiteranyije igera ku myanya 16 yose, aho ushobora kugerageza amahirwe. Niba wumva wagerageza amahirwe nyabona, hari kandi n'indi myanya inyuranye, hari nka finance, head of finance and administration era mu karere ka Nyabihu, n'ubundi muri Roma Rwanda. Niba rero wumva wagerageza amahirwe nyabona, gerageza ushireho dosiye yawe wihuse cyane, nta gutinda, nta mpamvu yo gutegereza iby'ejo. Kandi niba ari mugenzi wawe ubona ukeneye aya makuru, gerageza umusangiza amakuru bigishyushye, hanyuma ubundi dufatanye gushimira Imana.